Jaya Varada Sakala Shubhada Pranatu Okay, ntabwo nko kugeza amagingo aya nta kintu cyari cyapfa, ndacyasobanura bigatinda. Nimire na gahinde bakise mu itsinda ndacyari kimisa umwe ryahamye. నా పేరు శౌర్య. Banyita Shauriya. విషయం చెప్పాలి, అదేంటంటే Reka mbasangize akantu kamwe పడటం అలవాటు. Bya buri munsi bihoraho ahangaha. Makubita agatwe muri ino santere, arongera agwe we wa mwana ku cyorugwa. ఎన్ని దెబ్బలుంటే అంత పెద్ద Mu cyaro iwacu Antara mu- bizera ko umuntu ufite ibikomere cyangwa ufite ingufu nyinshi aba ari intwari. Mwumve n'utubwira. నలుగురి కళ్ళు నా మీద లేకపోతే Njye mba numva ntatwitse mwana. నాకు అసలు బ్రతికిన Iyo ninjiye ahantu undi ntibamenye ko ninjiye, mba numva nyine ntatwitse. Bagomba kumenya ko icyamamare ninjiye. Ni umwana utubwira hano. Hari kuva amaraso yavanyeho igifuko. అతి చూసే ఊర్లో మా నాన్న Bitewe nuko mbasha kwihangana uburibwe mba ntwika, abantu bo mu cyaro banyita show. వీడి పేరు అగాధం. Uyu bamwita Agadima. తెలుసా? Uzi impamvu ari kurira? ఏంద్రా? Kuki uri kurira? పక్కింటి శివగాడి బామ్మ. Umuturanyi wanjye Shiva yagiye mu kiriyo cya nyogokuru we. వాడు స్కూల్ కి రాకుండా None ntabwo yaje ku ishuri, yasibye. హ్యాపీగా ఆడుకుంటున్నాడు. Ayibereye mu rugo sha, arimo ari gukina yishimye wenyine sha. Adu. Mu mikino ikiri kumuriza. వీడి ఏడుపుకి కారణం పక్కనోడి సంతోషం. Umuginga arira yabona abandi bishimye. అసలు వీడు ఎప్పుడు నవ్వుతాడో తెలుసా? Ubwo birumvikana wowe utangiye kwibaza ikintu kimusetsa cyangwa se kimushimisha. మరి ఎందుకు చేయలేదు? Homework utayikoze igiti hakurya. వేరే వాళ్ళ కళ్ళల్లో బాధ చూడకపోతే Iyo ari kubona abandi bababaye rwose pe, we arishima agaseka. అసలు బతకలేదు. Rebe. వీడు నా ఇంకో ఫ్రెండ్. Hari umuntu ushaka kumvuguruza, uyu nawe bamwita inshuti yanjye. Jacket మరి లూజ్ గా కొట్టేశారు teacher. Ariko uri kutubeshyabeshya, ntabwo biri kumvikana. Sir ఇచ్చారనుకోండి. Numva ari akantu nyine katameze neza, urabona n'ibyo wambaye ntabwo biri ku murongo. దయచేసి. Nze se mbigufungire? Idiot కూర్చో. Wakigwa rebe. వెళ్ళడం ఎంత ఆత్రంగా చూస్తామో. Nanone si ibyo gusa, nk'uko abantu benshi bamuvuga ngo turebe indege ngo irimo iraguruka, mufite amashyushyu yo kureba indege ziguruka mu kirere. బండి తీస్తే అంతకంటే ఎక్సైట్మెంట్. Twebwe iwacu uko bimeze, twebwe hari moto turubana tugiye kureba turi benshi. ఆయన ఊర్లో ఏదైనా పెద్ద గొడవ జరిగినప్పుడు Ndetse iyi moto ayisohora mu nzu ari uko లేదా ఏదైనా పెద్ద రచ్చ జరిగినప్పుడు muri karitsiye hari imirwano runaka agiye kureba. ఆతృత Rebe. తట్టుకోలేక బండి వేస్తాడు. రేష్ Hakuno మన టీం వాళ్ళు uko barwana iki ngiki kiba kiri guseka. Umva, mu ikipe yacu abantu baradukubita mwana, hariho baje gutabaza ko white shirt తీరా. Nzanira ya shati y'umweru sha mbereke. అదేంటో గానీ మన ఒంటికి white Sinshobora kuba narwana ntambaye ishati y'umweru. Ntutubwire inkuru, ni akana gato kabajyamo kakabavuyanga, rebe. ఇంకా ఊర్లో నాకు తిరిగే లేదనుకున్న టైంలో Muri karitsiye iwacu bazi neza ko nta muntu wankubita. మన పెళ్లి Umunsi umwe mama yanjyanye mu baturanyi mu cyaro duturanye mu bukwe. నేను Wazanye nanjye nkakina. First వచ్చినావు Nanjye nshaka gukina. కాబట్టి నువ్వు చెప్పు. Warwaniza n'abandi bakina. నా గురించి నీకు తెలియదు, నా దగ్గర Akusa uwo niwe, njyewe mfite video game mwana sana hano. Mereza ibyanjye. Ariko hakuno ko murwana murafa iki? Yari yagiye hakuno mu kandi gacyaro byana nyine ngo kuri yabushonda umukara, ageze mu kandi gacyaro umwana baramunuba. Za hakuno. ఈ రోజు ఎందుకమ్మా Mama. పెట్టలేదు? Kubera icyo utanzana ishati yanjye y'umweru, ntabwo ajya rwatambaye ishati y'umweru. Habaye ikise mwana wanjye? Ushaka gusubira mu rugo? లేదు. Turagenda ikigoroba. Oya, njye ngiye mu rugo nonaha, ngaho genda. జ్ఞానోదయం ఏంటంటే Isomo navanyemo uwo munsi, isomo nize, ntutubwire. నీటిలోనే బలం బయటికి వస్తే Burya ngo ingona munsi y'amazi ibitwika, ariko iyo ivuye mu mazi ikaza imusozi abaturage bayitera amabuye. ఇప్పుడు హీరోలో ఉండాలంటే Kugira ngo nzakomeze ntwika ndi iwacu mu rugo. అది మా ఊర్లో మాత్రమే. Naravuze ati byiteka sinzigera mva iwacu, sinzahava icyaba cyose, nzahasazira, nishaye nzaza n'amahembe. బలం ఇక్కడే, నా భవిష్యత్ ఇక్కడే. Imbaraga zanjye n'ahazaza hanjye hose Iri mu- agomba kuzaba hariya mu rugo iwacu. Fix. Uwo munsi nafashe umwanzuro. Wumva umuraro ukuntu atangiye atubwira ati buri inkoko iri iwabo ushenda umukara, ati n'ingona iri munsi y'amazi ibitwika, ariko igeze hanze bayitera amabuye. Wumva filime ubwo dutangiye filime. ఏయ్, Wey. మీ వాటర్ పెట్టుకున్న బొమ్మ మీరు పట్టుకుపోయారు. Ikigirwamana bashaka murakijyana yesha. ఈసారి ఎవడు పట్టుకెళ్తాడో Kuri iyi nshuro ntabwo murakijyana. చూస్తా, ఏ నా కొడుకు ఆపుతాడో చూస్తా. Turebe nindura duhagarika tugiye kukiba tukijyane. We. తోగడెంతురా నేను చాలు. Duhamagare sho sho, mumuhamagara kubera iki? Aka ngaka nakifasha we, ahita baserera. Rebe, hano bagiye guhamagara kuno, undi arabyanga ngo yabifasha, barabatimbura. Muhamagare so, mwana yanze gufata phone. వారిని నీ అమ్మాయి ఇలాంటి ఫైటింగ్ ఉందని నాకు ముందే చెప్పాలి. Nari kubona muhamagaye kare, urangije urambwira muri ko kimutambwiye ko turi burwane munsi nambaye ikariso. Hari uwaje atambaye ikariso, none baramuraburije, menya yabonuje. Mupakire shatu kijyana icyo girwamana. Yari hano yumva ya moto hakurya nk'igitambuka ari uko ngo ugiye kureba abantu bari kurwana gusa. Umunsi bari kuduhondagura mwana hakuno ku kiraro, batuvanyemo amenyo cye bakubise genge yanjye, ahita aza yirukanka yiruka we kandi genge yanjye yanga ibirozi, ntigambana ntisayinda, buri munsi ararwana akazi imyenda yayanduje. వచ్చేస్తుంది. Ndambiwe gufura imyenda y'umweru, ageze anasanga imyenda yose bayifuze. ఇంటి దగ్గర ఉండు. Umva, mufitemo. Ishati ya R ndende cyane. నాన్న tiffin చేయలేదు. Umva, papa yagiye atariye. కాదు. Akira amushyira aze kurya ku kazi. Papa bagiye ku kazi hakuno kuri shop, gusa umwana atanze komande y'ishati y'umweru, ngo ishati y'umweru isange mu nzira. Ndaje hakuno, yamage motari, yamage motari ishyamba Elise ari yesi nawe tumuhonde. Kumbe hakuno hari uje yaje hakuno. Nyirano yihuse, umwana aratabaye gusa ngo ajye arwana nuko yambaye ishati y'umweru gusa. Hakuno agashati k'umweru umva iyi bogisi nkire papa, nanjye ndaje. Rebe hakuno, Imana gana pati bari kwishimuta, bashimusa imana z'abandi. Oya, wigambana buri munsi, badukubise umusa nta menyo, batwambaye amakariso, imana yacu barayijyanye. Kumbe hakuno bajyanye imana se. Shyiramo agashati k'umweru, rebe, shyiramo agashati k'umweru n'umwana bari muri bisi. Ibyo ni iki? Ibyo ni iki? Ibyo ni iki? Lo ho ho, imana gana pacira karama, rebe dore umwana vayo. Ye! Ho ho, wowe wowe, filime do ho ho, pfutse kimwe, terura dimba hasi. Bamwe rwana yambaye umweru gusa. Hey, rwana yambaye umweru, bamenyereye karitsiye jye kuva akiri umwana. Hey, ఏమా మన ఊర్లో మనల్ని ఎవరు ఆపేది? Turi iwacu kandi nko kuri barushonda umukara. Jye. Ho, ho. Baby, abandi baracyaza, abandi barimo baraza, abandi baraza kandi nko kuri barushonda umukara bya nyabyo, ngo buri ngo ni mu mazi yakwisha, ariko iri hanze y'amazi, yaje hanze iri imusozi. Ibyo umuturage ikora si iby'inaha. Iyo ari mu mazi we ni ingona ari mu mazi mu matwara ye mu gisagara byari njya nkora b'abana nanjye mu gisagara ni mu bihinde tuntu nkora jye urupyisu bya bindi avuga ngo bishyushye urumira ngo niba ari inka y'ibara hanga kiriya cyaba cyanyweye iki. Jean Berikimasi ku isi y'ikinyarwanda. Dore avuyemo umwe twashira, byaterwa n'uwo ari we kirarakara. Hey! Jye. Ho, ho. Dodo musore yagiye mu basore hakuno ni benshi, nta bwoba, nta bwoba afite. Hebi. Terura adimba hasi. Ho, ho. Vanamo hakuno imana gana patsi nyiracyo. Ho, ho. Bandi bikangamo, umusore urangije agira atya. ఒక్కడే లాగేద్దామనా? Umusore agikura wenyine. Ngaho reka turebe ese aketse ko ari Bahubali se? అవుతున్నారు ఏ లాగండి బే. Barimo baraguseka mwana, kuva mufate wana. తాడు కదరా shirt. Murekure umugozi. లాగరా. Ndababwiye ngo mukuremo varimo agashati mwana, dore umwana ufite n'umubiri wowe bakobwa mana, ego ko wampanga we, ehe, dore umusore afite akantu bita agatuza nk'inuma itaha kure. Bantu bareba, twarwaraga n'umuntu ufite agatuza nka kariya, ego ko bambwe, ego ko kirimbuzi. Umusore hakuno. ఏంటి బయట చూడడానికా? చిచి షో కాకపోతే Musa waje kureba indwara se cyane je no kureba ukuntu bakuyemo agapira, kujya ukuramo agapira se. కాకపోతే అవసరం Aba ari kwiyerekana mwana. లేదురా, కానీ ఇక్కడ ఉన్న show Biba bikenewe nabyo. అరే పుసి Uburyo avanamo umupira se. మొన్నంత మాట అనేసావేంట్రా? Asa kujya uvuga gutyo mwana. Body పెంచింది. Umubiri twawubatse ngo ukore iki? Laga? Rimwe na rimwe bibaye ngombwa urawerekana. Kureba ikintu cyakoze ibondo ni nka Jean Marie. చిన్న లిస్ట్ ఉందిరా మన ఊరు cricket team. Umva, umukuru w'ishyaka se bimeze bite? Umukuru w'ishyaka rero వాళ్ళకి బ్యాట్లు అయ్యి ఏమైనా పంచుదామా? Ibikoresho bikenewe ni bimwe gusa, ikipe yacu hari ibyo iri kubura. మన ట్రెజరీలో ఎంత ఉన్నారా? 365. Rwakeneye amafaranga, ubwo nangahe? Minus. Amarupi 300. నేను ఏదో ఒకటి 65. ఒకసారి నేను Ayo ndashaka ahantu nyibasha. సరే ఈ లోపల బాస్ రెడీ చేయండి. Si ureba nimbura n'uriya agiye kuba yagurisha imiti atera inkunga ikipe yacu, ariko wowe nta kintu umaze. రే ఆపు అరే ఆపరా రే. Amafaranga agiye kuzana ibuka ko ayiba. Urebe umusore hakuno ngo agiye kugurisha imiti ngo azane amafaranga. Kwereka hakuno. పంతులు గారు ఉండేవారు తెలుసుగా వీడి Uribuka padiri ari ku rusengero? రెండు రోజులు చెప్పాయి. Yarapfuye buri minsi 2 ngo isabukuru ye ibe. చెప్తారా ఇంకా? Gusa ibyo wajya ubireka. ఏ తిరణాల్లో Bagira ngo mbabwire, వదిలేయాల్సింది ఎదవ. ikigoryi nk'iki ngiki gishobora kuba cyakitaba Imana. Tiffin చేశాక రాత్రి భోజనం మళ్ళీ చొక్కా మాపుకొని నువ్వు ఆపవే తల్లి. Ishati wongera yanduza. Umva, none siko nasa ko ntajya njya mu gitondo mba nasigaje umushyushyu. మధ్యాహ్నం తిన్నానండి పర్లేదు. Njye ibinini bikoresha n'umushyushyu nta kibazo. మీరు చెప్పారు కదండి. We. నేను లేదు కదరా. Nawe urimo ubona kubisa se? బండి మీద. Wapi kabisa, nakoze impanuka ya moto. అందుకే. Ntabwo nkeneye amafaranga. అంటే ఎలా? కోర్సు పేరు కూడా నోట్లో నుంచి రాదు ఈ మొండకి. Ebe. కొట్లో సరుకంతా ఈ చేతిలో దెబ్బలు తిన్నా Imiti igiye kuzashira hano mu iduka. కట్లు కట్టడానికి Yirirwa avura abantu yakubise. సరిపోతుంది. Ubu si byo ngiye ni gukorera iki ni babagura. నేను ఈడి కోసం పెట్టాను Simbyumva. అర్థం కాదు. Ndimo ndacuruza farumasi. Ebe. We. Adjust చేయరా. Wampaye udufaranga mwana, papa wanjye uvanga nago zabari, nzakuramo gato ngusubize, nta mafaranga mfite. నీకు ఆడితో మాట్లాడి Uri kumuganiriza ibiki? మాట్లాడితే నీకు తెలిసిన మందులు Nuko uza kuvugana nawe wibagirwa akazi kawe, ndaza kukwirukana. ప్రపంచంలో బొక్క వ్యాపారం అని తెలిసిన Wagombye kuba wita kuri business gusa. పెట్టుబడి పెట్టి చేసే Niba ari business 1000 babaye kuri iyi si, ni wowe gusa. వ్యాపారం ఏదైనా ఉందంటే Abantu bandi barakora business kubera ubugenge nk'igihe cya nyanambi. పెంచే వ్యాపారం. Kurera umwana nkawe ni ukunyagwa sigahera. Shama papa ngo namuhombeye koko buriya. ఏయ్, ఏంట్రా ఇన్ని మందులు రాశా? None se kuki wanditse imiti myinshi igera ku 10 itandukanye? జబ్బు అంటే తెలియట్లేదు. Urumva ntabwo nabashije kumusuzuma neza ngo umenye icyo arwaye. అందుకే 10 రాశాను. Namwereka imiti igera ku 10. ఏదో ఒకటి తగులుతుంది కదా. Ntabwo azabura umuti umuvura muri iyo miti yose wana. Umva ikirara hakuno. నువ్వు వెళ్ళి హాస్పిటల్కి వెళ్ళి చూపించుకోపో వెళ్ళు. Umva, ajya kwa muganga banza bagusuzuma iki cyihorere, kumbe igisuzuma ngani cya magendu. Muzehe nyine nuvuga ngo umve muzehe akora acuruza farumasi gusa, akaba ari ikintu gisuzuma gikora diagnose ku ruhande, ariko cyo ni magendu, cyohereza abantu cya umva genda bakwarika imiti yose, ntabwo uzabura kuvura. వాళ్ళంతా నాకే తగులుతారు యాదవలు. Burya nka biriya. దానికి వెనకాల ఆస్తులేం లేవు. శ్రద్ధగా షాప్ చూసుకుంటానంటే సరే. Wa mwana, ushatse wakiga. లేదంటే ఆ పుట్టోడు పేరు మీద Wagenda ugatangira kwiga kumenya ngo ni gute uzajya ucunga imiti. చెప్తే ఆడే బ్రహ్మాండంగా Ukiga ibijyanye n'imiti, చూసుకుంటాడు. ukamenya kuyitaho, cyangwa nzabisiga uyu nguyu ari ubyitaho. Uyu murara arashaka kuzanjyana umurage. అమ్ముతూ మూడు మీద కాలు పెట్టినంత ఫీలింగ్ ఇస్తున్నాడు మీ ఆయన. మేము చూసుకోవాలని. Iduka ni irye buri munsi aba arivuga kuba yumva afite iduka, yumva afite ijuru. అంటే ఇప్పటికిప్పుడు కావాలంటే సీట్ల నుంచి లమ్మని చెప్పు మేము Mubwira agumane boroso, namubwira iki? అదే మేనేజ్ చేస్తాం. Muri sari majya ngo ryanana kuryitaho, nasukura, nakora buri kimwe cyose. ఓ రేయ్ నువ్వు నిజంగా అంత మగాడివే అయితే Niba wabishobora ngaho mbwira. ఈ చీటీలో రాసి పెట్టు. Uyu mukecuru dore ashaka imiti. టాబ్లెట్లు. Mu minota 2 imiti yanditse ngaho yose yizane turebe. ఏం చేస్తారు మరి? నువ్వు పెట్టు చూద్దాం. Nimbikora ngaho nyine ariko. నేనే ఇస్తాను నేనే ఇస్తాను. Buretse azane imiti turebe. ఇదొకటి. ఏమే We. అసలు ఆవిడ మోషన్స్ కావటానికి Uyu mukecuru ari gusaba imiti ituma ava nta ntibikame. Tablet అడిగితే నీ కొడుకు నెలసరి రావటానికి None uzamuzana imiti yongera akanyabugabo, warasaze. ఏంది? కస్టమర్ అంతసేపు నుంచో పెట్టి ఏది పడితే అది Ntabwo nategereza abakiriya bazanshiraho. ఇస్తే Iki ni ikigoryi. వస్తాడా? మెడికల్ అంటే ఒక మాత్ర ఇచ్చేటప్పుడు ఒకటికి రెండు సార్లు చూసుకొని ఇవ్వాలి. అది చేత కాదు కానీ Akirakura. చూసుకుంటుందా? Ubundi gukora muri farumasi bisaba ngo utange umuti wizereza cyane, kuko ushobora kugira ingaruka ku bandi bantu. Count అమ్మ ఆపవేంటే? Mama wabwiye papa akarekera. Ushaka iki wowe? ఏం కావాలి? Nyine nshaka cyaje gifite amasoni. నాకు Nyine nshaka kuwisetsa bite byabo. చిత్త కొట్టేదమ్ముడు. Akira hano umusa ahita yishyura. ఇవ్వడం కాదు. Rimwe na rimwe kugira ntabwo ari mpaka ngo usome ku rupapuro imiti banditse. Expressions తోనే కనిపెట్టారు. Ugomba no kureba mu maso y'umuntu ugasoma icyo ashaka. Jacket ఎవరిదిరా? వదిలేచ్చు. Ikote ni iryane Dadi Lakshmi. ఇంకోసారి ఎంట పెడుతూ ఊరేసుకో. Aho ndaguye gasopo ngo niwongera kumukoraho azakwica. కొలతలు ఏమన్నా మరి? అయ్యే ఉన్నాయా? Waramupimye se agakoti ujya kumupima wa kigoryi we? ఊరాల పేమెంట్ల కోసం ఫోన్ మీద ఫోన్ చేస్తున్నారు ఏదో ఒకటి చెప్పరా. Ahora amenya ngo mwishyurire. Rebe. Biryani వేసుకో. Akira mwo kugacira imwana mwe kugapirawo. ఛీ, ఏమో నాకు Warugoryi ntabyo nshaka bino. ఏమన్నా మొత్తం Uri kumperesha ikintu kidafite ikintu kikirimo. లేవా పోనాడు. హలో. Siko nta kirimo mwana, halo. అవునా? Yego. Super రా సూపర్. Aho ni sawa cyane. మన అరిగాడు ఉన్నాడు. Uwo ninde? ఆడి పెళ్లి చేస్తా Hari uramwibuka? అయిందంట. Agiye gukora igikwe. కాలువ 4 ఎకరాలు ఇస్తున్నారంట. Bagiye kumuhereza gitari zijya kuri 4 ఆ? nk'ibirongoranwa. ఎకరం ఒక 50 లక్షలు ఉంటుందా? Kandi hegitari imwe ngo ni miliyoni 5. 80 రా. Miliyoni 8. Iyo nguyu hakuno ibiryo byaramunaniye. నన్ను ప్రశాంతంగా బతకనట్లు. Abantu ntabwo bazareka ngo nibereho mu mahoro kuko. నాకొద్దు నువ్వే తినే. Ibiryo nta nibyo nshaka ajyana. Bakala. Nari nzi uburyo ndabyisubiza sha. Ni ikirara hakuno. అరే అది ముందు చెప్పరా. నమస్తే అన్న. నమస్తే నమస్తే. Musa mwamaye ukabyeri koko. ఏముంటదన్నా? Gusa nkeneye ubufasha bwanyu. డబ్బులు పడ్డాయి కదన్నా. Hariya mbonye amahirwe y'akazi. ఒక మాట ఎమ్మెల్యే గారికి చెప్తే. Ndagira ngo ugende uvugane na Awusaba- n'umukuru w'ishyaka. ఏమన్నయ్య? అచ్చచ్చే, డబ్బులు ఏమొద్దురా. Niba na ngombwa nzanakwishyura, njye ntabyo nshaka. Certificate ఏమైనా ఉందా? అంటే మల్లేష్ గారు తెలుసు కదా. Ufite diplôme se? Wapi mwana. Navuganye na Mareshi. వేలు కడితే degree certificate Yambwiye ngo yazampa diplôme ya fake wana. ఇస్తానన్నాడు. Ngo ni ukwishyura 300 gusa. ఇచ్చానయ్యా. ఎరా మందేస్తావా? లేదన్నయ్య మొన్న Arya ngo kukabyeri se? Wapi akabyeri wapi. Whisky brandy కలిపి తాగేసాను. Ngiye kunywa byeri, nywa ibintu bya cocktail, ibyo ninywera gusa. Kiramuseka. Rebe. అప్పుడే కట్టేసావా shop? Bisami bite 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 ko wafunze iduka hakiri kare? వచ్చేసింది 10:30. Bisi yanyu itambuka saa 4:15. అయింది, అప్పుడే కట్టేశావా? అంతా వేంది, ఇక్కడేం చేస్తున్నా? Urakeka haracyari kare? కడుపు Mu nda hari kundya guhera mu gitondo. Tablet ఇస్తావేమో. Narinje ngo ndebe ko wampereza ibinini. తల తాగితే అలాగే ఉంటుంది మరి. Umva, ntukajya unywa burani, ntukajya unywa, ubundi ujya unywa inzoga nukavuga ngo ndanywa iyi n'iyi, inzoga yose ni inzoga. Ujya unywa inzoga ntukanywa ubwoko. డబ్బులో ఏది పడితే అది పడేస్తే అట్టాగే ఉంటది భాస్కర్. Impamvu we nuko urya ibintu birimo imyanda buri munsi. ఇప్పుడు చెప్తే నువ్వు బాగా వినాలి మరి. Umva neza rero sasa, kumbe hakuno hari ukugira inama ibyo bazajya arya, ibintu bizima ku buryo atazarwara. Undi agiye kumugira inama y'inzoga ni umwana wa papa we. Quarter తీసుకో. Umva, ufata amagarama 90. ఇంటికి వెళ్ళి ఇంత బెల్లం జీలకర్ర కలిపి తిను, తగ్గకపోతే పొద్దున్న Ufate ibinini basi urebe ko షాప్కి రా. urya unywe n'amadeseri, nyuma yo kurya urye na deseri n'amasalade, urebe ko basi inzoga zazagabanuka. Nuko amubwira uyu. చిన్న వాటర్ ప్యాకెట్ పట్టు. Ufata za 900 mililitiro. ఒక చిన్న బొక్క పెట్టి Ufata amazi కింద పెట్టి ushyira mu gikombe. ఒకటి పైన పెట్టి దాన్ని Ufata icupa naryo rya rukoro ukavangavanga amazi na rukoro, ko bivanga neza ntibitonze. పురుగులు వస్తుంటాయి, అప్పుడు మందు రెడీ. ఆ first Icyo kunywa kiba giteguye, ubundi ugasomaho. వెంటనే నర్రాలు. Ukimara gusomaho rero uhita ushesha urumeza. మన కళ్ళ ముందు అనుష్క ఉంటది రా. Ugatangira kubona Anushka ari imbere yawe. Anushka. Anushka, papa, papa yabyumvaga. Ikigo gifite icyo kimaze, habaye iki se kandi noneho? అవటం ఏంటి? Ngo habaye iki? ఊర్లో జనాలకు వచ్చే రోగాలకి ఏం Ndimo ndagira inama abantu ku bijyanye n'imiti చేసుకోవాలో నేను ngo చెప్పు. babeho neza ubuzima bwiza. సన్నాసదవా. Ikigo kirirwa cyigisha abantu sha ఎలా తాగాలో చెప్పు. abana bagenzi babo ngo kunywa inzoga. సరిగ్గా రాని కొర్ర Kigize ikihatari ikinararinyweye. అలాన్ని అంతేకాదు Kiriya scanning UPI si ibyo gusa, barikode yanjye banyishyuriyeho yaragera ayihindura, amafaranga yose yirirwa yanyiba. We vayo warwana we Tuga. చెప్తాను ఉండు, వస్తున్నాను. Ntarwanara. ఆనందం చేసి చెప్తాను ఈ సంగతి. Ntabwo hata umunsi wanjye urangira neza. రేపు పొద్దు నుంచి వాడు ఊళ్ళో Umva nkumve, కానీ కనిపిస్తే sinzwe kubana muri iyi nzu cyangwa muri kino cyaro ukundi. చేస్తాను. Ninongera kubana nzacukuriza imva ye nyicukuze ibiganza byanjye. Pakira igikapu cye, agiye kugenda, ajye muri Vizag. కానీ కాలేజీలో ఆ కోర్సు పూర్తి Agende abanze yige amashuri yarangize. షాప్ లో కానీ entry. Bitise ntabwo nzongera kumwemera ko yinjira mu nzu yanjye, nzanamwiruka no mu cyaro hose. ఆడితో పాటు నువ్వు కూడా బయటికి వెళ్ళిపో. బా అరవటం ఆపుతారా? Ese waretse gusakuza? Lungi ఏది? ఉతికానండి. Hanyuma imyenda yanjye iri hehe? Imyenda yawe irameshe. ఏం కట్టుకోవాలి? None ndi bwambara iki? ఏ ఉండకేనా? Ayo mazi ushyushye ni ay'iki? చలితో ఉనికి సత్తం. Ntumbwire ko ushyushye amazi ya kiriya kigoryi, njyewe imbeho hano iri kunyisha no karabye amazi akonje. Ayayaya. ఒరే అన్ని సార్లు దెబ్బకిరా, నీ డబ్బుల గురించే చూస్తున్నాను. Omba ntumfate gutya mwana, ntegereje amafaranga yanjye. ఒరే అది కాదురా. Nyumva neza muvandi. ఒరే పొద్దున్న లోపు ఏదోలా పంపుతాను రా. Nzashaka uburyo kimwe wishyurira nk'ejo mu gitondo. కూడా ఫ్రీగా పంపుతాను అన్ని సార్లు. Basi nzaguhereza n'imyenda y'ubuntu hari ibi. Phone చేయకు. Ariko ntuzuye kumugara cyane, hakuno hari umuntu wishyuza aguhamagaza nk'inomero nk'100. యాదవ సన్నాసి. Ikigoryi gusa aramukupa. మళ్ళీ కట్ చేస్తున్నాడు రా. Arankubise nanone. గుట్టి గుట్టి మండిపోతుంది. Njye ndarambiwe rwose. మొత్తం ఇన్ని బిల్లులు కట్టాలి. ఈ తండ్రి ఇద్దరి మధ్య నేను నలిగిపోతున్నాను. Nafatiwe hagati y'umumenye nk'ururimi. ఇంటిగా వెళ్ళి Papa wawe nawe ukambwira తేనె డబ్బా దుబ్బేసినట్టు wiba amafaranga yawe ya papa wawe. సొంత షాప్ లో Umeze nk'uruki uri kwiba ubuki bwabwo n'ubundi. దొంగతనాలేంట్రా? Uzi ko uri kwiba iwawe mu iduka ryawe mwana. ఇలా చూసింది. శ్రద్ధ Papa kugira ubwo nsunika mama. Vizag వెళ్ళి కోర్స్ నేర్చుకుని షాప్ చూసుకోరా. Papa wawe yarakaye ngo uzagaruka muri Vizag cyangwa uzagaruka muri ino nzu ye ari uko ubashe kuba wamenya kumenya imiti no gucuruza imiti. ఎన్ని రోజులని ఇలా బట్టలు మాపుకొని నలుగురి కళ్ళు Uzakomeza ugenda nk'igihu cya nyanambi, ఏదేసుకొని దిష్టి తగిలేలా తిరుగుతావు. Amaboko yicaye ubusa satani ahereza imirimo, urumva neza? అవే. Uravuga ibiki mama? మన మీద ఉంటే దిష్టి కాదే అది. Wimvuma mama, wimvuma mu maso ya rubanda rwose. కబుర్లు ఆపు. ఒరే నాని. Ntabwo ari kukuvuma, ni nk'imana iri kuguhereza. ఈసారి అయితే ఆయన Uvuga ubusa. ఊరుకోర్రా. రేపు నువ్వు Papa kuri inshuro sérieux. Vizag వెళ్ళకు. Nutajya muri Vizag Pardon, నన్ను aragusohora mu nzu kandi turajyana, aratwirukana na twese, niyo mpamvu uragupakire ngo ugende. ఒకసారి నీ phone light on చేయి. దేనికమ్మా? Shani turashira turebe, urebe iki sakara. కా మీ నాన్న Papa yaguta isabune yarakaye, none isabune twayibuze. ఏంటమ్మా? సబ్బా? నీ అమ్మ. Isabune se iki cya? సంకటం అయిపోతుంటే నీకు సబ్బు కావాలా? Ubuzima bwanjye buri kwangirika, papa arimo aranyirukana, wowe uri gutekereza ku isabune gusa. వెళ్ళమ్మా నువ్వు. Mama genda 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 genda. Kwereka hakuno. గొప్ప గొప్ప వాళ్ళకి అరణ్యవాసం తప్పలేదు, so Abakire babayeho neza, bafite aho bahungira. Mentally and physically strong. Nanjye umunsi umwe sha nzabikora, nzabigeraho. అంటే mbe mfite aho mpungira. ఎప్పటికైనా షాప్ చూసుకోవడం తప్పదు, షాప్ Umunsi చూసుకుంటే umwe nanjye nzabasha kwita kuri ya duka. తప్ప మన చేతిలో డబ్బులాడు. Ninabasha kwita kuri ya duka bisa naho naho nzakura amafaranga. Ikiza n'ubundi nabanza nkagenda nkiga ukuntu nzita kuri ya duka. Iduka bavuga ni shop inoza, ni farumasi. Training కోసం మా ఊరు వదిలి ఒక Ngiye kugira manze nitoze amezi make. 4 నెలలు బయటికి వెళ్ళాలని డిసైడ్ అయ్యాను. పర్మనెంట్ గా ప్రశాంతంగా మన ఊర్లో ఉండాలంటే కొన్ని రోజులు బయటికి వెళ్ళక తప్పదు. Ngiye kujya nituza amezi make nzahita ngaruka, ariko ibyo mushaka ndabizi, mushaka ko nzaguma muri Vizag, wapisha nzahita ngaruka. Ebe umwana yahisemo kugenda ajye kwitoza, wereka hakuno. ఎంతసేపు? Ase urasaba igihe kingana iki? ఆ వచ్చేస్తా. Ko se papa urusakuza? Ray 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 ray. Wewe wewe. ఇదిగో ఒక డబ్బాలో జంతికలు Hano harimo icyo kurya. సున్నుండలు పెట్టు. ఏంటిదాన్ని అలా కట్టావు? దించు. Ntabyo nshaka. నోమోష్ ఏదో. Ashyira ibyo ushaka, ndakuzi. 10 జతలు పెట్టాను మా Napakiye amashaza agera ku 10, ntuzongere kuyanduza. అనకుండా మా Aho kugira ngo umuhane ibyo akora, Koko. uri kumugira inama ngo kwitwarika, ngo ntazongere kwanduza imyenda. Wasibye n'ibiki? Nawe rero uri umubyeyi, ntugasekwe. Ni umubyeyi n'ababyeyi hakuno, ahubwo ntujye wicara neza. నువ్వు షాప్కి వెళ్ళు. ఈ రోజు బొడ్డోని తొందర Bajya kuri farumasi, nabwiye abakozi ngo basinduke. RTC bus ఎక్కించొచ్చా. Ngiye kumujyana aho bisi ihagarara. అచ్చి బాబోయ్. Papa, ngiye kujyana bisi koko? అక్కడ అందరూ ఉంటారు బస్ స్టాండ్ లో. Abantu barimo bari kuncungira, baraza kunsaka. Mbote. Duhamagare ka busa niba ushaka ra. Oya. ఏంటి? Papa, tugende. ఎదుర్రా. Genda, ariko muze yakanavuga nabi sawa. Kwereka hakuno mu isantere, mu isantere niho turi. Yageze hano mu isantere, kuva akiri umwana isantere yigwagamo bya buri munsi. నువ్వు ఆ సెంటర్ లోనే పడతావు ఏంటి? Si iteka buri ino santere uyigwamo. బాబాయ్. Sobu, yego. మధ్యలో ఎక్కడ దిగని. Umugenga ntave ashaka kuviramo mu nzira, umwangire. Oh. Umamagare sha, umamagare ntaviremo mu nzira. Oh. Mujyane ku ishuri. డబ్బులు? Amafaranga se papa? గుర్తుంటుంది. Nta kintu ujya wibuka, amafaranga yawe ntiwayibagirwa. రేయ్. We. డబ్బులు జాగ్రత్త. Papa, basi nayo ntari. నానా, ఇంకో 100. Muze wampaye irindi 100 se? ఉండదు. Aka ntujye uhinduka urusabiriza wowe, jya muri bisi. Uyu yari hano. ఆకలేస్తే తిను. Nta mwana wakira urya utaza gusonza. Jagarta. Cyangwa agacupa k'amazi kandi witunga. Hano hari gutera inshinge abantu. డబ్బులు తీరా. Bisi igiye kugera sha, gira vuba. జాగ్రత్త. Gira vuba. Nta muginga, uriya mudogiteri magendu. వస్తున్నా కాదు, ఇక్కడికి ఎందుకు వచ్చావని. Urakurikirana wowe. పొద్దున్నుంచి ఊర్లో ఒక టాక్ Abona cya gishuti ciwe నడుతుందిరా. Yewe, kimwe ngo kirizwa no kubona abantu bari bishimye, kikishima kibona abantu bari kurira. ఏంటంట? మీ బాబుని నీ ఇంట్లో దొబ్బేమన్నాడని. Amakuru rwose kuva mu gitondo arimo arasekera mu gace ko papa warakwirukana uyu munsi. అయినా ఈ ఊర్లో Kirenze ibyo, కూడా బాగుపడిపోయినాను abantu muri kino cyaro bose baratuye, babigezeho. బాధపెట్టేస్తున్నారా? Ibyo nabyo birandakaza, kubona abantu bose mwakuranye bafite ibyo bagezeho, nta kintu bagezeho. ఏంటి? Bamwe barimo barashingirwa. 25 లక్షలు కొట్టేయనంటాడు. Abandi bafite akazi kinjiza mu gice cya miliyoni. ఆ చంద్రంగాడు కోటికి ఎన్ని సున్నాలు Cyangwa uramuzi? ఉంటాయో కూడా తెలియదు. Umuginga nta nubwo azi kubara, nta nubwo azi amazeru agize miliyoni ngo nangahe. ఈ రోజు రియల్ ఎస్టేట్ లో Ariko yinjiza miliyoni 10 ku kwezi. కోటికి Nambabo uramuzi? వెళ్ళడానికి ఆటోకి డబ్బులు ఉండేవి కాదు. ఈ Umuginga ashaba ari imihanda asitaraguringa asitaraguringa. రోజు దుబాయ్ వెళ్ళి selfie photo Yadusize imihanda, none ejo bundi yanyohereje ifoto bari muri Dubai sha. కట్టేస్తున్నాడు. ఈ ఊర్లో ఉంటే గుడ్ న్యూస్ ఎక్కువ. Ntabwo nakihangana kubona amakuru nk'aya ngaya sha. Okay. Abantu twakuranye banduta baranyuzeho, ntabwo nabyihangana. Umva ikirara hakuno. నీతో ఉంటే నీ Fashe umwanzuro. Happy feel అవుతుంది. Ngiye kujyana nawe udafite ikintu wagezeho, nawe uri imbwa nkanjye, twibanire. ఇప్పుడు నీ చెప్పినట్లు దొరికేది Hano. ఏం నవ్వుతున్నాడు? Icyo yari gusekara. ఇదేం సొనకారం? Ndakimunosha. Urumva ikigori kiva abantu bari guseka kikaba bakakibabaza, cyabanosha kikaba aricyo giseka bakababara. అదంతే. Hagati aho ngaho hano mukene telefone nziza, ama iPhone meza ku giciro, abakiri kwikopesha kuri make make muri Ola Store. పడకో. మా వాడు ఎంత ఎదవ అనేది నేను చెప్పలేను. Umva, uyu musore ntabwo umuzi, sinzi ukuntu namukubwiraho pe, umusore ni umusazi. నాన్ని వర్ణించాలంటే దేవుడు నాకు వరమే. Ahari Imana izazana imigisha ikaba yonyine yabikora yonyine. నా సర్వీసులో నేను Aho natwe turi abanyamwuga. ఎంతమందిని చూసి Nabonye abasore benshi bameze nk'uwo nguwo. ఆ, సరే. Ah, sawa, uzambwira nyuma. Umusore nkohereje ntabwo umuzi. పాప చెబుదాం అనుకుంటుంటే. Papa washaka yuko nguza azagusigira iduka ry'imiti sha. నువ్వేంటి ముసల్దానికి నెలసరి టాబ్లెట్ ఇచ్చావంట? అలా ఏం లేదు, నాకు మందు Wari umukecuru ejo bundi waje ngo agusaba imiti, ngo umuhe imiti y'akanyabugabo. గురించి బాగానే knowledge. Papa arambeshyera, imiti ndayizi. అచ్చా. Iteka niko ahora ameze, arambeshyera. ఎవరైనా బీపీ ఎక్కువై పడిపోతే ఏం చేస్తారు? Ngaho mbwira, umuntu aramutse ahwereye bitewe na blood pressure, wamufasha ute? చూడండి dean uncle, coming straight Umva direct tukubwire. To the point. Turase ku ngingo. ఎప్పుడైనా సరే ఇంకా ఇంకా ఉంటే Brand waduha yose nta kintu cyatuma dusinda ngo dugwe hasi. బాగుంటుందని Ikigoryi noneho. చెప్పటం కానీ Twebwe duhwera ngo twaguye hasi twasinzire kareka. Vomiting అవటం కానీ బాటిల్లో మిగలటం Nta nubwo tujya tugarura ibyo twanyweye. కానీ జరగదు. Ndetse nta n'icupa rimwe tujya dusigaza. Uravuga iki? అయితే చెప్పు. Yes uncle, he's always Uncle, ibyo avuze koko ni ukuri cyane, mwabikora kimwe. మీరు అనుకుంటున్నట్టు Mvuze blood pressure, mwumva mwebwe ngo muri ndi kuvuga ngo Blinders. Bina Sprite. Then Ni ubwoko bw'inzoga. గురించి. Ndi kuvuga blood pressure. Brand ఎక్కడ దొరుకుతుందో? Nta brand iri muri blood pressure rero. Oncle, nawe urabeshya, nta brand, nta nzoga yitwa blood pressure ibaho. నేను. Bigoryi. Phone చేసి కనుక్కుంటున్నా. Bizi bizi ko umuntu ahwera ari uko yanywa inzoga gusa, ntabwo yagira n'ikibazo cy'amaraso. వీళ్ళేంట్రా ఎలా ఉన్నారు? Sha, sinigeze mbona abasore nk'aba ngaba. Nawe nakubwiye ariko. నీలో ఉంది. ఏంటది? Ariko umwana si we amakosa asaye, yego. ఆ మందుల షాప్ తీసేసి మందు shop We urashaka ngo ajye gucuruza imiti aho kugira ngo umushingire akabari. మొత్తం అంతా సింగిల్ హ్యాండ్ తో హ్యాండిల్ చేయాలి. Wamushingiye akabari ko akabari yagacuruza neza. Agadima. ఆ మందు బ్రాండ్ల మీద ఉన్న Umwana wawe rwose ibijyanye n'inzoga arabyumva neza cyane. Medicine బ్రాండ్ల మీద లేదు. చెప్పానుగా, అదే వచ్చిన చిక్కు. ఏం చేద్దాం మరి? Nakubwiye ikibazo hano, iki ikibazo ni ikihe? చేసేందుకేముంది, ఈ medical shop Twakora iki? ఊళ్ళోకి entry. Iyo umuntu icyo ashoboye nacyo atabasha kuba yagikora, nta kintu kibashoboye muri kano karitsiye kacu. లేదంటే నీ కాలేజీలో ఉన్న clerk. Rero uko nabwiye ngo ukora ibishoboka byose abanza amenye ubwoko bw'imiti, nibwo azagaruka hano muri karitsiye yanjye. Bitihise muha akazi ku kigo cyawe, ntabwo azangarukira mu rugo. పెట్టేసుకో. వామ్మో, సర్లే. Oya. ఏదో ఒకటి చేద్దాం. Reka ndebe icyo nakora. ఏమంటున్నారు అంకుల్ మా నాన్నగారు wine shop పెట్టిస్తారంట. Papa akubwiye ngo iki? Agiye kunshingira akabari? అబ్బాయి, Oya. నీకంటూ ఇక్కడ స్పెషల్ కోర్సెస్ అంటూ ఏమీ లేవు. Wa mwana, bisa naho nta kintu na kimwe wizeye pe. మీ నాన్న మొహం చూసి నేను చేయగలిగిందల్లా ఒకటే, ఓ 3-4 నెలల Icyo cyonyine nakora kubera papa wawe, పాటు ఓ junior doctor ugiye kuba assistant wa junior doctor దగ్గర పెడతాను. Mu gihe cy'amezi 4 ku kigo 3. Okay uncle. Okay, nta kibazo. Uncle ఇక్కడికి వచ్చింది ఆచరించడానికి. Bisa naho ngaho tugiye kuhaguma turi mu kazi cyane. Gusa ubundi wowe urinde ukora iki? ఎవడైనా బాగుంటే Njye ni social worker, ni umukozi wa rubanda. తట్టుకోలేను. Urebe. రేపటి నుంచి కాలేజీకి రా. Umunsi w'ejo nibwo akazi kazatangira. కలు మన హాస్టల్లో Hari umugore bita Arekeya. ఉండండి. ఇప్పుడు అలాగే మేము కలిసే Uwo ఉండాలి. mugore hakuno aba muri dortoir hariya, ugende umurebe ahantu harereye umenye ngo ni biki. Uncle. None se uwo Arekeya tuzajya duhorana? Wambabariye kuko waretse kumvugisha amagambo menshi. కష్టపడండి రా. Twamukura hese? వయసు కుర్ర. Abari mu kazi by'iteka. వాళ్ళు ఎంత Aracyari muto nkawe. Dedication తో ఉండాలి. Ubundi abantu bato nkamwe mugomba kuba mwaragandukiye akazi. అయ్య బాబు. Sinzi ibyababayeho. ఎప్పటి నుంచి వస్తారుగా మా డెడికేషన్ చూస్తే మీకు Awe nuko utarambona ari mu kazi kose, ngenda tumika ntibagarure, numbona usumirwa. Uncle పదరా. Ahubwo reka ngende, reka ngende. Ni diregiteri hakuno w'ikigo. A progressive meeting. వీడిని చూస్తుంటే చిన్నప్పుడు మర్చిపోయిన బూతులు గుర్తొస్తున్నాయి. Hey, చాలా పెద్ద కాలేజ్ రా. Iki kigo ni kinini mwana. Baje ku kigo hakuno. పదరా. Musa. Alekhya ఎవరమ్మా? అలేఖ్య. Areke yanindira ni uriya. ఇది కదా అంటే బాగుంది కదా మన అని. కాలేజ్ బయట రెస్టారెంట్ పెట్టారంట. Alekhya. వెళ్దామా? Umva, hari resitora nshyashya Arekeya. చెప్పండి. దీని Iki. ఇలా ఉంది. Hi. Diregiteri yaminze muri nawe. What form? Okay, nibijyanye n'imiti. Sir ఏంటి సార్ అందరు నన్నే కావాలంటున్నారు? Wihangane, abantu bose baza bambaririza, niyo mpamvu. రేపు నాకు ఎగ్జామ్. Kandi mfite ikizami cy'ejo. అక్కడ ముందు ఓపీలో సహజ అని ఉంటుంది. Umva, hari umukobwa bita Sahaja. వెళ్ళి తనని కలవండి. Nze duhure nawe aho ari. పంపిస్తున్నావు ఏంటి? ఏం Bakwereje kuri Sahaja. సహజ ఏమనుకోదు. ఎరా. Ku kibazo kuri Sahaja. నిన్న సార్ Nibagende bahure nawe barakatsindwa. ఒకరు వాళ్ళకి మీటింగ్ పెడితే రాలేదేంట్రా? Ngo hari inama ihari ngo kutunyomoza sha. Personal problem ఉంది sir. Ibibazo rusange byacu turi kuganiraho. ఈ సీనియర్స్ అంటే భయం లేకుండా పోతుందిరా. Eh, mwe musigaye musuzugura abantu babakuriye. Sir ఉంది సార్ భయం ఉంది sir. Ni ukuri turabubaha abadukuriye. ఉంది ఉంది మేడం. ఉచ్చబోసుకునే అంత ఉందా? సార్. ఉచ్చబోసుకునే అంత Ufite ubwoba se? ఉందా? Niba ufite ubwoba, kuki utinya aya mapantaro? పోయి. Eh, bikore nyine, nyara niba ufite ubwoba, nyareho. Okay sir. ఇక్కడ పోషించాలి కానీ పోయి అక్కడ పోసుకో. అలాగే sir. Personal obligation అంట. So yari inyariye. College basics గురించి వచ్చాడు. Rebe, hano barimo banyuzura abantu. Medical shop. Ni abantu bamaze igihe kinini hano mu kigo cy'amashuri. Eh. Eh. Yari yanatangiye kwibuka. Ho, ho. ఆ లుక్ ఏంట్రా? Abaginga bamenyera baranze cyangwa ఏదో భాషా buildup. Kuri kundeba bite byawe, wagira ngo ufite we uvaniremo se mwana? లాగన్నావు అనుకున్నాను. Narigize ngo namwe ngo nkuvaniremo. రేయ్. We. రేపటి నుంచి ఫార్మల్స్ లో కనిపించు, ఓకేనా? Guhera umunsi w'ejo. వీడిని సహజ దగ్గరికి వెళ్ళమని. Areke yatweretse ko hasahaja. అలే. Kumbe hakuno Arekeya. సహజ దగ్గరికి ఎందుకు వెళ్ళమన్నావు? నువ్వు చెప్పలేవా? Kubera icyo ubohereje guhura na Sahaja? నేను వాళ్ళకి అదే చెప్పాను సార్ కానీ Nawe mbabwira gume hariya banga kunyumva, bahita bazamuka. ఇది పదండి. Ngwino, ngwino, ngwino. చూడ్డానికి బాగున్నావు కదా సహజ అనేసరికి పొజిషన్. Ntabwo ajya kubona ko twohereza abandi basore basa neza kuri guhura na Sahaja. నిజంగా అంత అందంగా ఉన్నానా? సిగ్గులేదా? Koko se nsa neza ra? Genda wakidumbariwe. ఇక్కడే వెయిట్ చేయండి, 10 minutes లో వస్తాను. Umva, mutegereze iminota igera ku 10, ndaje. నువ్వు సహజ అన్నప్పుడే ఇలా జరుగుతుందని తెలుసు. Urebe. Hano bari hano siba neza. Sahaja hakuno ni icyamamare. ఆ అమ్మాయి పేరు లేక Sahaja hano hose yabaye Sahaja. తప్పిస్తుందో. ఇదే పబ్లిసిటీ మన ఊర్లో మనకు జరగాలంటే Ku minimum bipapuro byamamaza 10,000 ఖర్చు అవుతుంది. Bisaba hafi 10,000 kugira ngo umuntu yamamaze, ariko ndi kubona ahantu hose agiye amanitse. Eh. Sahaja we, Sahaja. ఒకసారి ఎలాగైనా Kigakuno వదిలించేసుకున్నాడు ఏంటి? Tujye kubona Sahaja. Kureba umusore yagiye kare. ఓకేనా? Okay sir. Hakuno hari utubwa twiza tw'uduforomo, hakuno yaje muri koleje. ఇచ్చాను sir. Nakubwiye ngo ikintu bita ubuganga cyateye imbere mu Buhinde, n'abaganga bose uzajya ubona barenze. Buriya mu Buhinde no hantu hambere aba ikijyanye n'ubuganga giteye ubwoba, ikintu cyitwa ubuvuzi bafashe hasi hejuru. Gusa ugasanga mu Buhinde naho nta kandi kazi wasanga kabisa, biba bigoye mu Buhinde. Buriya nibo bantu bagira abantu benshi b'abashomeri. Ndetse kandi mu Buhinde ntibazagukange kuko nubona bakina udufilime ahantu heza ngo Abahinde bararenze, nibo banyamwanda ba mbere ku isi. Yaje hakuno, ubonye umukobwa mwiza hano uri kuvura akana. We ngeze hano nkwereke akana ari kuvura, gusa karababaye. Umusore yabirebye we. బాబు ఒక్క ఐదు నిమిషాలు. Musosi urinjira mu minota 5, uretse tuba dukora amasuku. Irareba. Hano hari umukobwa uri hano arimo aravura abarwayi, yafashe hasi hejuru. Igisore nacyo kidakivayo. Kana kari hano kihebye, reba neza kana hakuno. Umukobwa kureba, niwe utumye umuntu aseka cyane cyane. Dean గారు. Ba diregiteri, okay, jya kuri admin block, ntaribi. సహజ. Sahaja. Dean మిమ్మల్ని కలవమన్నారు. Dean yambwiye ngo nze mpure nawe, diregiteri. AD. Inshuti yawe irihera? పెద్దలు పెట్టు. Urabona se ariyo nshyira nashyize mu mufuka, aribona ariyo njunitse. పిచ్చి నాకు. Kigoryi. Regarding ఫార్మకాలజీయా? Eh, waje kwiga ibijyanye na farumasi, pharmacology, yego. మీరు B pharmacy చేశారు కదా? None se wasoje kwiga ibijyanye n'imiti? మరి కొంచెం దీని గురించి ఐడియా ఉంటుంది కదా? Bivuze ngo byanga byakunda ufite iby'ibanze ubiziho. Dolo, Zincovit. Dolo, Zincovit. అవి Wa mugabo we. నీ నేమ్స్. Ayo ni amazina y'ibigo bikomeye. ఏమన్నా తెలుసా? Ntabwo ari imiti iyo ngiyo. తెలియకే కదా ఇక్కడ వరకు వచ్చాం. Ah, niyo mpamvu uri hano nyine, nje kwiga. Company sir, tablets కావా? Eh, kumbe ntabwo ari imiti cyane hano. Yaje hakuno, telefone irasona. నీకేమేం తెలుసు రాయ్. Bawandika hakuno. రండి. నాలుగు రోజుల నుంచి జ్వరం అమ్మా, తగ్గట్లేదు. Iminsi 4 mfite umuriro. Test ఏమైనా చేయించారా? లేదమ్మా. Amaraso yose barasuzumye. Fone irongera irasona. Kandi ahangaha telefone iri gutesha umutwe abarwayi. Amafone yawe. ఇవ్వు. Amafone yawe. Fone irongera irasona. అనయా 30 ml. Muvandi. 50 ml water. Harya ufashe amagarama 50 y'amazi సరిపోద్ది. Ukavanga amagarama 30 ya rukoro, si byo ntibyemerera? Sawa, biremera. అసలు ఏం రాసావు ఇటు? Nyereka ibyo uri kwandika turebe. అసలు ఉన్నా. Uretse gato ari kwandika ibya nyuma. Ethyl alcohol, methyl alcohol. Etanoro na metanoro. ఇంకేం గుర్తులేవు కదా? Bino bintu ni ibiki bya ni by'inzoga gusa. అది కూడా. Erega rukoro Reka. No mu miti kwikorera irifashishwa. Ah, hari imiti birimo rukoro, byo ni ibya nyabyo, nako imyinshi ahubwo yose. ఈ medicines తీసుకుని Jya kuri farumasi. ఆవిడకి ఎప్పుడెప్పుడు ఏమేమి వేసుకోవాలి Ufate ino miti. Clear గా చెప్పు. Uyihereze no mu mama, hanyuma umusobanuro ukuntu azajya ayikoresha. Njyewe se eh. Reba. ఇది పరగడుపునమ్మా. Uyu nguyu uzajya uwurya mbere yuko uzajya unywa mbere yuko urya. ఇది పడుకునే ముందు. Ahangaha unywe mbere yuko usinzira. ఇది పడుకున్న తర్వాత. Uyu nguyu nawe urye unywe nyuma yuko usinziriye. ఉంటా. Akira urabeho. పడుకున్నాక అలాగే. Buretse ariko muzajya munywa amaze gusinzira. మీ ఆయన ఏమన్నమ్మా? Eh, nyine uzajya ubwira umugabo wawe ugutamike wasinziriye mu kigo. వేసుకుంటాలే. ఏదో. Sawa. ముందు చేతనే ఉంటారు బాబు పొద్దు Uriya muntu umuhaye imiti ra eh. గల బతుకుంటుందా? Gusa ejo azabyuka ari muzima. పద. Ni igishigenzi iki kiramuzi. ఇక్కడ చూడడానికి ఇంత క్లాస్ ఉంది కానీ ఒక్కొక్కటి దైత్యం వింటుంటే Mani, మామూలు hano hantu ni heza cyane rwose. Satisfaction రావట్లేదురా. Kwa muganga abantu bafite ibibazo byinshi, hano hantu niho numva nakigumira. Icyo wibuka kiri ahantu bari bababaye niho giseka. నా జీవితం Kwa సరిపడా muganga nyine hahura abantu bababaye n'ubundi. దైత్యం అంతా ఇక్కడే ఉందిరా, నేను ఇక్కడే Hano hantu niho hantu hanjye rwose, nzahaguma iteka ryose. యాభై ఏడుతున్నావే ఈ ఎగ్జామ్ పోయింది. Kuri kureba byagenze bite? Natsinzwe ikizami. Kiraseka ikigoryi. ఎరా అంత సైలెంట్ అయిపోయావు? పొద్దున Barishizitse. చొక్కలాగమనలేదు. మందగాని ఊరు. No mu gitondo yesu maze ukuntu imeze. No. Genda muginga anga ntabwo turi iwacu. జారిన చేయి జారిన పరుపు Tugomba kwitwararika. దగ్గర. Imyitwarire dufite mu rugo iwacu basi ntitwigaragaza nka kugira ngo batwubahe basi. కానీ జరిగింది అనుకోరా, నువ్వన్నా ఖాళీగా ఉంటావా? ఊరు Nibansuzugura kigoye ndabizi uzagenda uneza abantu mu cyaro ntabwo uzaziba. మొత్తం తిరిగి తిరిగి Uzagira urakoze igihuha. అంటామే. Baramusuzuguye. షాజాన్ చూసావరా? చూడలేదు. Babonye Sahaja? అంత ఉంటదా? Wapi, ni mwiza se? అందం మనం చూడని అందం కాదు. Nta kintu kidasanzwe mwana. అందం గురించి వదిలేసి Ariko gusa ni mwiza pe. చూడటానికి పెద్దింటి అమ్మాయిలా ఉంది, చదువు Aturuka nk'umuntu uva mu kigo bukoma cy'avoka mu muryango ukize. ఉంది. Ikindi yarize. Show లేకుండా ఇంత సింపుల్ గా ఎలా ఉండగలుగుతుందిరా? Gusa ntabwo akunda ibintu bikabije, ntabwo akunda nyine ibintu byo gutwika bimwe by'abana b'iyi minsi. నువ్వు చెప్పిన దాన్ని బట్టి నాకు ఒకటి అర్థమైందిరా. Hari ikintu ntangiye kumva. ఉన్నా సరే సౌండ్ రాకుండా నడిచే రకం. Ni wa muntu udashobora kuba mwahuza we nawe. తను. We ni wa mukobwa udakunda nyine ngo uhahiye wambara ibintu bishashagirana. అది మెడలో ఆర్గాస్ గోల్స్ కనిపించడం కోసం పై రెండు గుండెలు చించేసిన రకం. Ibyo byari byo kuba wafungura udupensi ngo umwereke agatuza nawe ntabwo byakora. నువ్వు Werekana n'udushanite twawe twa makeya bivuze ngo mwembi babiri muri abantu babiri batandukanye bari ku ruhande rumwe. ఆపుకుంటున్నావు కదా నవ్వు. ఛే, Wakisekeye ko mbona ushaka guseka ukaseke nuza we ko mutambaye ibiceri byanjye. మర్చిపోయా. Ah, twari twibagiwe mwana. ఖాతా రాసుకో. ఏం పేరు రాసుకోమంటారన్నా? షో. కాదు శౌర్య, వీడికి మాత్రం అసలు ఏమి ఇవ్వకు. Banyita shuri yawe ufate igitabo cy'ideni hakuno uzajya అదేం లేదులే అన్న అన్ని. Business bezite sha byaranze hakuno iyo byanze kikiriho giseka. అవరోధాలే ఈ కారణాలన్నీ తోడు Ndigura n'ibibazo byinshi mwana. ఆ అమ్మాయి నన్ను వదిలేసి వెళ్ళిపోయింది భయ్యా. Umukobwa yaranyanze. ఆ అమ్మాయి ఇప్పుడు ఎక్కడ ఉంటుంది? None se వేరే వాడిని పెళ్లి చేసుకు yigiye iwabo agiye kuba yashyingirwa undi muntu. ఎహె, తన గురించి కాదు, సహజ గురించి. Oya pana umwana uva nivuga Sahaja. అదిగో ఎదురుగా ఉన్న black. Sahaja aba muri iriya nzu hakurya hariya. ఆ బ్లాకా? Uriya bloke iriya hakurya hariya. Thanks భయ్యా, thank you. Urakoze mwana umusa urebe. పొద్దు నుంచి చాలా వాటర్ వేస్ట్ చేసావు. Si uri kumena mariya wana kuko uri kurira ikigo ryaguno. బాబాయ్ ఇక్కడ Ankwego. Sahaja అని ఒక అమ్మాయి Umuntu చదువుకుంటుంది. bita Sahaja wiga ahangaha uramuzi? అంతుంది. Ah, ndamuzi. Testundi. Wenda kubyibuha muremure. తను కాదు బాబాయ్. Apana uwo nguwo. రోజుకోడు వచ్చి బండి మీద దింపుతాడు. Buri munsi abasore bamuzana ahangaha ubyibushye. First life ఇంకేం? Apana uwo. ఒకసారి ఆలోచించు బాబాయ్. మనం అందరినీ Ni kuvuga utuye ahangaha muri dorotwari. Cover చేస్తామే. అగో ఆ పిల్ల Gasuri uri kuvuga. ఎక్కడ బాబాయ్? Areza hakuno ni igisore umukobwa hakuno bakibona arambonye. Yewe hi bite. అక్కడే కూర్చో. Icara hakurya aho winyegera. Night అక్కడ నీకేం పని? Mwijoro akoraga ibiki mwijoro ryahise? Ijoro ryahise se? హా, డ్రగ్స్ గురించి ఏదో చిన్న డౌట్ ఉంటే వచ్చా. Urebye ijoro ryahise nyine nari mfite amatsiko. Numvaga ari utubazo nshaka kukubaza. నిన్ను అలేఖ్య దగ్గరికి వెళ్ళమంటే Wagomba kuba uri assistant wa Arekia. నా దగ్గరికి వచ్చావేంటి? Kuki waje kundeba? తప్ప స్టడీ మీద focus Numvaga uriya mukobwa nta kintu cya danje mbura akunda ibiryo kurusha imiti. లేదనిపిస్తుంది. నా కెరీర్ తన చేతి Nta kintu kimuri burasa namwigiraho igikombe avuga ari hakuno. Ahora arya ko. సహజ. Saja. Papa we yaje kukureba. అంటే నాకు మాయా. Bivuze ngo ni data bukwe. Kirakiri hakuno. నన్ను కదా ఇదిగో బెదరా Avandi. ఉన్నాయండి credit Mwana card ufite nk'ibihumbi nka 40 se ngo ngurize mwana. Bill కట్టాలి ఇలా Nkeneye kwishyura ideni mfite. కట్టాలి ఇచ్చేస్తా. Nzayagusubiza igitaraganya. లేవు భయ్యా. Ntayo mfite mwana. Yari kuburuka hakuno. ఓ cinema గుర్తొచ్చింది భయ్యా. Hari filime nibutse sha. కర్మ అమ్ముకుని డబ్బులు సంపాదిస్తుంటాడు. Ndetse uwo muntu yari kugurisha intanga ze birakunda. అలా మనం కూడా ఇచ్చేద్దాం ఏమైనా party Musaba nshake umuntu wanguriye intanga. ఉంటే చూ Nzaguha amaye y'ubukomisiyoneri. ఇటుగా ఉన్నాయి. Shakira umuntu uzaha inanga. Arakireba. ప్రపంచం మొత్తం infertility Kabone niyo mu gihugu mu isi yose nabo bari ingumba batekibyara. పడినా మీది మాత్రం ఎవడు Nta muntu wakemera inanga zawe pe. Waki. నాకేం తక్కువరా అసలు నా గురించి తెలుసా? Wowe uranze sha. Full bottle ఎత్తానంటే Ibaze umuntu ubasha kunywa ikaze yose nkayimara. తెంచకుండా తాగుతాను. ఒకవేళ ఎవరి దగ్గర Sinsinde. అప్పు తీసుకుంటే నా వెనకాల కుక్కలా Waba uzi ko nguza abantu amafaranga nkabambura umva ibyo ari kuvuga ngo byatuma bagura inanga ze yewe. ఎవరికి ఇవ్వను. Social Yewe umuntu ngurije agomba kunyirukanga inyuma nk'imbwa ntabwo namwishyura ataranyirukanga inyuma nk'imbwa. Responsibility కూడా ఎక్కువ నాకంటే. Yewe ntabwo nsanzwe. ఎవరైనా గొప్ప దొరుకుతాడా? Ntiwakora umuntu nkanjye. చూడు భయ్యా ఒకవేళ ఓకే అంటే రోడ్డు మీద తేనె మినిట్ అమ్మేద్దాం. Mwana umusa basi twapfa kugurisha kimwe cya kabiri twagurisha n'impyiko. నేను పోతాను. Wandetse njye nyine mwana. భయ్యా ఏంది భయ్యా మీ వాడు? Nshuti yawe uziko yasaze. నాదేంటి? నీకు నమస్కారం భయ్యా. Wanese ngiye ngira ukagenda. నీ గర్ల్ ఫ్రెండ్ నిన్ను వదిలేసి Sha, nkabona impamvu chérie wawe yagusize. వెళ్ళిపోయింది. నా గర్ల్ ఫ్రెండ్ వదిలేసింది అందుకు కాదు భయ్యా. Chérie wanjye ntabwo yansize ఎందుకు? ku mpamvu utekereje. నా పేరు నచ్చక. Kubera iki se yagusize? Kubera ko adakunda izina ryanjye. Atul. Witwa nde? Kabutura. అతులా? Kabutura. హే, నలుగురిలో నేను ఎలా పిల్లలు తెలియక వదిలేసి ఉంటుంది పాపం. Sahara yagize zo guhamagara mu ruhame pe. ఊర్లో అంటే చల్లగా బీరేసుకొచ్చిన వాళ్ళంటారా? ఇక్కడ బాగానే ఉంది Tugiye kunywa byeri nk'ibisanzwe. కదా, నువ్వు నేను అతులు. Hey. Ahangana atarajya kure. Uyu ni nde? నేను సంతోషంగా ఉంటే అసలు తట్టుకోలేడు. Uyu niwe muntu wenyine utabasha kumpa ibyishimo nk'uko mbishaka, ariko uri inshuti yanjye. Upma తింటారా? వద్దు. నేను తింటాను. Hakuno. మా డాడీ చేశారు. Papa wanjye niwe wabitetse, okay. ఈ ఊర్లో ఉంటున్న హాస్టల్ ఎందుకండి? Mwese niba uturuka muri uno mujyi, kubera icyo utuye muri dortoir intanga ucumbitse mu kigo? కాదు. Ntabwo iwacu ari hano muri uno mujyi. ఇక్కడి నుంచి 50. Muri kilometero nka 50 uvuye hano. ఏదో పని మీద వచ్చినప్పుడు ఉప్మా గిన్నె ఇచ్చేసి వెళ్ళి ఉంటారు. Papa we niwe wamusura bya buri munsi se, urumva? వేరే పని మీద కాదు. Papa wanjye aba afite akandi kazi. Upma ఇవ్వటానికే వచ్చారు. Papa wanjye ibye ni uguteka n'ubundi. Doctor, పర్లేదండి, మళ్ళీ ఊరు నుంచి అంటే కష్టం కదా. అంటే నాన్న నన్ను చూడకుండా ఉండలేరు. Papa wanjye ntabwo ajya ahora aza guhura nanjye bya buri munsi. అందుకే Niyo mpamvu 2 days కి ఒకసారి ఆయనే వచ్చి వెళ్తారు. Yashatse impamvu zo kuzajya aza kundeba bya buri munsi, buri minsi 2 papa wanjye akaza kundeba. Class ఉంది, రేపు కలుద్దాం. బాయ్ అండి. Rero mfite ishuri, tuzahuza ejo. పూరీలు చేస్తారా? Sha, papa wararenze mwana. అండి. ఫోన్లో అతులు గడి తీసుకెళ్ళి. Bari hano, kuba ari hano. Cutout correct है तो कोई Uriya musore के भी perfect लगता। Sha, iyo umuntu afite umubiri mwiza burya n'ibyo yambaye byose biramubera. Umukobwa hano, nta musore. 57. Ibiro 57 kombe yako. సెంచరీకి just miss భయ్యా. Mana nyagasani, niwe muntu w'inzoga ufite ibiro byinshi. ఏంటి భయ్యా వెయిట్ అలా పెరిగిపో Kuba uri kubaza kwiyongera ibiro byawe. నా మిషన్ సరిగ్గా పనిచేయట్లేదు. Imashini imenya yapfuye. Umva, ntabwo imashini yapfuye, ahubwo uko mbonye umukobwa kwereka hakuno. Ikigo rya hakuno, kabadi kabadi, iyo ni football ntabwo ari kabadi ikigo rye. ఇప్పుడు మీ కోర్స్ అయిపోయాక హాస్పిటల్ కడతారు Habyo yaravuze ngo uzubaka ibitaro nurangiza ku mashuri yawe, yewe. కట్టాలనుకుంటున్నారా లేకపోతే ఎక్కడైనా పర్లేదా? Mbese ufite ahantu uzubaka ibyo bitaro mu mutwe wawe? Place తో ఏం పని? Ikibazo si aho nzabyubaka. Service ఎక్కడైనా ఒకటే కదా. Ikintu cya mbere ni uko serivisi nzaba mfite nzaba ngiye kuyihereza abantu bari bose bahari, ko bashaka kuzubaka ibitaro akajya afasha abantu barwaye barembye. Agata ebe. Fix రా. Byose byakemutse. అరే మన మెడికల్ షాప్ పక్కన ఒక 200 గజాలు ఉంది కదరా. Hari ikibanza kiri hafi na farumasi ya papa. అది కొనేసి హాస్పిటల్ కట్టాలి. Ngiye kukigura, nyubakamo ibitaro. Combination మామూలుగా. Ubwo icyo gihe iduka ryanjye rituranye n'ibitaro bya chérie wanjye, bisaba agatangaza. ఏడవడం అరే ఏడవకరా. Kuri kureba iki so? Hospital బయట ఎక్స్రే అన్నా లేదా Hafi aho ngaho uzubake n'isuzuma rihari. Blood test centre అన్న పెట్టుకుంది. Ubwo bizaba ari hafi n'ibitaro, ntuzagire ikibazo. Advantage ఉందరా. Wirira. అని చెప్తున్నానా? Aya mahirwe nawe uzabyaza umusaruro. జరిగిన బ్లడ్ టెస్ట్ లో తెలుస్తుంది. Jya wiga ku bantu barwaye, umenye icyo ubigiraho. అయిపోతుంది. Nawe uzabigeraho mwana. రక్తం పీల్చేచ్చారన్నమాట. ఒరే అతుల్, ఈ విషయం విన్నావా? Iga ryako. ఈడ్ హ్యాపీ. Kwereka hakuno. Black sari వేసుకోవచ్చు ఒకసారి. Kubera icyo utakunda kwambara sari y'umukara ngo ni ya myenda y'imyitoro yabo y'imikara. MBBS అయిపోయాక ఏదో ఒక స్పెషలైజేషన్ చేస్తారంట కదా మీరు? Cardiology. Ese uzaba ari specialist mu biki mu bijyanye nurangiza amashuri? Cardiology, ibijyanye n'umutima. Heart కి సంబంధించిందేగా. Harya n'ibijyanye n'umutima cyane. మీరేం చేయబోతున్నారు? Pulmonology. We harya uzaba ari specialist mu biki? Pulmonology. అంటే పళ్ళ డాక్టర్ అనమాట. Mbese ibijyanye n'amenyo ra. Ikigo ryakuno ko baganira, hari utabyishimiye hakuno. Medical shop college బయట ఉండాలని చెప్పాను కదా. Sinaguhaye gasopo ukinjira hano muri kino kigo? లేరా మూలకెళ్ళి కూర్చో. Haguruka, jya agomba kwicara, haguruka. కదా తినేవాళ్ళని. Aracyari kurya bimubangamire, kabanza arye. కూర్చో, ఏం కాదు. Mubanze mwicare musoze. కూర్చో. Mwicare. సరే కానీ. Okay, sa murya nabwira iki abandi hakuno? Urebe ni abantu bamaze igihe kinini mu kigo, banabaruru baba banyuzura. करके बहुत बड़ी गलती Twakoze ikosa rihambaye. कर दी है। जूनियर होकर के सीनियर को आंसर करते हो। Gute mwatinyutse gusubizanya n'abansi babakuriye? अब से होगा तुम लोगों का। Unnecessary అవుద్ది. Ikibazo cyabe ni ikibazo kidasanzwe. రాజుని individual గా Tugume dusaba imbabazi abadukuriye cyangwa abansi bamaze igihe kinini muri icyo kigo. అదే ఎక్కడున్నా urgent తీసుకురా. Sajya mugene mumuzane. భయ్యా, इसी Ikosa ni iryanjye. के junior के मध्यंतर का कोई Aya ni amatiku ari hagati y'abantu bamazemo igihe gitoya n'abantu bamaze igihe kinini mu kigo, wibyivangamo. We nyumva we, kabutura kwica hakuno. ఈడేంటి గొంతించేసుకున్నాడు? Ujye usakuza, uriya ni kabutura wacu tuzi cyangwa? Uriya ni kabutura Sahaja. దానివల్ల మొత్తం batch Bitewe wowe తీసుకోవాల్సి వస్తుంది. Ikigo cyose kigiye guhura cyangwa itimu yacu yose igiye guhura n'ingaruka z'ibyo wakoze. Individual గా sorry చెప్పమని. Bari kubwira ngo ugende usabe abasiniya, ubasabe imbabazi abamaze igihe kinini muri kino kigo. దీనికి వెళ్ళడం ఎందుకు? Kubera icyo ushaka guhindura ikigo, kuko ushaka kuva hano. అయినా ఫ్యాకల్టీకి complaint ఇద్దాం. Reka tugere tubarege ko bari kutunaniza. Batch అంతా సఫర్ అవటం. Sinshaka ko itsinda ryanyu ryose rihura n'ibibazo ngo ni ukubera njye njyenyine gusa. Ko yahise apanga kwegura, bitekerezaho nanone. Ceceka rebe. Kanya hakuno hari uwasaga ibaruwa yandikaga yo kwegura ngo ave muri icyo kigo. Hakuno areca urakwera iki? Ceceka, ngwino nkwereke inegire. రేయ్ white shirt ఉందా? We muzane ishati y'umweru. Iki cyabonye yarakaye kikimenya ko bakeneye ishati y'umweru, arwana uko yambaye ishati y'umweru gusa. We wambara kangahe ku ishati yawe? Ufite ishati ya L mwana, L ndende. ఇంపార్టెంటే. Ibi byose ni ingenzi, wabisomye neza cyane. ఒక ఐదు నిమిషాలు మాట్లాడాలి. Umva, hari ibyo nshaka kuganiriza ibiki. ఇక్కడ కాదు. Ngwino tuganire, apana hano, rebe. ఏదో మాట్లాడాలన్నా. Ushaka ko tuganira ibiki mwana? ఏం మాట్లాడాలో మనసులో sentence form చేసుకో. Ndacyashyira ibitekerezo byanjye ku murongo ngo mbanze mbikubwire nitonze mu munota. Mwana, ushaka guhangana nanjye cyangwa? నా గురించి నా బ్యాక్గ్రౌండ్ గురించి నీకు తెలీదు. Ese waba uzi uwo ndi wundi? ఇలా కట్టమొద్దు. Wikina imikino n'urupfu mwana. ఇంకా ఈ డైలాగులు వాడుతున్నారా భయ్యా? Uracyakoresha imigani ya kera ngo no gukina n'urupfu se? Sorry. Okay. Show చేస్తున్నాను కాబట్టి చెప్తున్నా. Umbaje niba nshaka guhangana nawe, sibyo? అయితే చేయలేదు భయ్యా. Oya, nawe aricyo nahisemo. ఇలా show చేస్తే ఎలా ఉంటుంది చెప్పు. Ahubwo nanjye reka nkwereke umukino wanjye sasa, hari wasanga ari waza kubera muzima. Clarity వచ్చి కన్విన్స్ అవుతామో చూడు. Ahari wenda ndaza gukoresha ibimenyetso by'umubiri, wenda uraza kubyumva neza cyane. నేనేదో ఈ నాలుగు గోడల మధ్యలో మ్యానిపులేట్ చేస్తున్నాను అనుకో. Uracyaka ndi gushaka gukoresha mu buryo bw'ibanga rikomeye. For suppose ఇదే Urugero. నలుగురు మధ్యలో జరిగిందనుకో. Hari ibyo tugiye kuganira ahangaha nashaka ko bijya hanze. For my visualisation. Uko njye mbibona nuko nimbajira, sibyo? Urebe murara hakuno. ఆ సౌండ్ విన్నావా భయ్యా? Urumva urwo rusaku rw'abantu bari kunkomera amashyi? మనల్ని Biri kunyongera umurava, ndumva uwanyegera imbere namutimbura. అయ్యి Imbaraga ziri kwiyongera. పనుకో start అవుతుందన్నమాట. Nkumva ndi gushyuha gusa bya buri kanya, rebe. అప్పుడు immediate గా మన costume white అయిపోద్ది అనమాట. Ndagira ngo muzane ya shati y'umweru. Uyu musore yambaye ishati y'umweru agiye gutimbura abantu. We ngo nawe ajye arwana atambaye ikintu cy'umweru hejuru, ishati y'umweru, rebe. Umukobwa areba ari kumubwira uko abyumva mu gihe byaba bigiye hanze ibyo baganiriye hano. Kureba neza hakuno mo bebe, si ureba ko wambaye ibintu by'umukara? Ubundi mu nkunda abagore bambara imikara. నీ గురించే కదా ఇదంతా, కనీసం నాకు నచ్చిన కాస్ట్యూమ్లు చూసుకోవద్దా? Umva rwose, ibyo ni ibyo nshaka kukubona wambaye umwenda w'umukara. భయ్యా. Mubandi. నీ బ్యాచ్ నీకు ఉంటుంది కదా. Ndabizi ko rero uzaba ukuriye iyo groupe yawe, ufite groupe yawe, sibyo? Madam దయ వల్ల మెడిసిన్ గురించి ఐడియా వచ్చింది కాబట్టి కొట్టిన పిమ్మట Nshimiye ko mwabashije kwitoza neza, ibyo kubabwira muraza kubyumva. Prescription ఇవ్వబడను. Ariko nimara kubatimura muraza kumva neza ibyo nababwiraga. Nababwiye mu marenga ntimubyumve. Reba hakuno musore hakuno kubabwira buryo si nibatumva ibyo ari kubabwira araza kubatimbura. Hakuno abishyira mu bikorwa, bishyira mu bikorwa yihuse. Kipe nzima, rebe ni umururu mu kazi. Diclofenac తిన్నాక పొద్దున ఒకటి రాత్రి ఒకటి. Diclofenac niwe muti wenyine uraza kuba wakiza uriya muntu, kandi agiye urya nyuma yo kurya ibindi biryo. Try చేయండి. Ndetse baramutera tramadol, ni imiti. Hakuno ni ugukubita kubwira n'umuti uraza kukuvura, rebe. Bano bagakoma mu mashyi. Ubundi niwe Deriphyllin Mirol. Deriphyllin na Mirol kabiri ku munsi. Ndabeshya rata muganga, ntabwo ubeshya. No Amatagisi. Ho, ho. Ge, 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 ge. Witeguye ute gutanga ibyishimo kuri ibi bitaramo bibiri? Niteguye neza 100%. Kugeza ubu nababwira ko ubu turi gukora uko igitaramo tuzagikora, kugira ngo wenda abantu banabyumve, mbigire bisobanuye neza. Ubu twatangiye gukora repetition, ariko dukora uko igitaramo kizatangira kugeza uko kizarangira. So byumvikanisha ko amezi 2 mfite igenda tayari cyane kuruta uko abantu babitekereza. Ariko nanone burya ibikorwa biruta amagambo. Abantu bazaza bazabibona. Mu bantu bari bifuje impinduka harimo abafana bagusabye ko haba igitaramo cya kabiri, hakaba n'abifuje ko wenda washyiraho n'ubundi buryo bwo kwitabira igitaramo nka Miss na Naomi yavuze ko, sorry, yavuze ko watekereza kuri dress code, ku buryo wenda bishobora kuba ikintu kigari cyane nka za Coachella cyangwa se ibindi bitaramo bikomeye. Wabivugaho iki? Ni igikorwa cyiza, ni igitekerezo cyiza muri rusange, kandi turi kugitekerezaho kuko twarabibonye. Nibaza ko nabyo tuzabivuga muri ibi bigiye kuba, ko urumva dufite amezi 2 y'imyiteguro, itandukanye, tuzageza no gukomeza namwe kubaganiriza no kuganiriza abafana n'abakunzi bacu. Tunavuga ko icyo ni igitekerezo, tuzabaha amabara bahitemo ahubwo ayo bumva twakwambara, nitubona koko ari ikintu bifuza. Nabwiye ko igitaramo ari icyabo, ni icyacu, ni celebration, tuzabikora rwose. Yego. Hanyuma ubwo mu bijyanye na playlist uzita kuki? Nzita ku indirimbo, ni nyinshi, ariko nzita ku ndirimbo yose ishoboka abantu bashobora kuba barakunze. Kandi umwanya wo urahari, ko nta ndirimbo tuzaririmba igice, tuzagerageza indirimbo tujye tuyiririmba. Hari umuntu warakunze nka verse ya kabiri, ariko waririmba igice cya mbere, ndaririmba icya kabiri, akumva indirimbo ye ntiwayiririmbye. So ndagira ngo nzakore igihe cyose gishoboka, ariko nkore n'indirimbo mu buryo bwose bushoboka, ku buryo tuyenjoyinga, niba indirimbo abantu bakunze ibanezereza. Ubushize P Fla yinjiye muri BK Arena kubera ubwa mbere, kuri inshuro nabwo tumwitege? Nkuko nabivuze n'ubundi, hari abartiste bazagenda bazamo, kandi nibaza ko P Fla birumvikana ko atari mu bahanzi baburamo rwose. Yeah. Murakoze cyane. Murakoze. Mwakoze cyane rero, mwakoze kuri. Thank you so much. Hano ako indahara n'ibigende neza, ko icyo umuntu aba yikoranye n'umuntu wo hanze kugira ngo audience y'iwabo ikwakire. Ubu ngubu biri kugenda bikunda, sinavuga ko bitari kugenda bikunda, ariko ugenda mu gihe cyo kuzikora bisa naho bitahise byoroha muri icyo gihe. So ariko njye ntagiye kure, muri rusange namwe nishakira hano cyane. I'm thankful, to be honest. Ntabwo rwose indirimbo zo hanze bibaye ko nyikora nayikora, ariko ntanabibabwira hano ntubabeshye, si n'ibintu ndi gutekereza ko ngiye guhita nkora. Bibaye byaba, ariko natekereza gukora indirimbo hano nziza cyane, ariko nkunda ko indirimbo yari nziza abantu barayikunda, n'abantu bayikunda n'abandi bakayikunda. Ikindi nabonye ko gisa n'ikijya kingora maybe kucyumva no kubona uburyo njye nagikora, ni umwanya umuhanzi mugiye gukorana utari ubuhanga aguha, nacyo cyagiye kibamo imbogamizi ko twagiye dusa n'ababigerageza. Ariko niba ushobora kumpa umwanya muto muri studio, njye nta kintu nkoramo, kumva nshaka nyine gukora ikintu tugira umwanya. Icyo nacyo navuga ko iyo rero wumva ibintu nk'ibyo, ugenda wumva atari ibintu wajyamo cyane. Ariko generation ihari ubu ngubu iri kubishyiramo imbaraga, ni inyuma yabo. Icyo bazagenera ko yaba mu bijyanye n'ubufasha ubwo ari bwo bwose, niba bwaba bw'amafaranga, kuko ndabizi ko ari ikintu cyiza tutari kuba nasupportinga kugira ngo icyo kintu bakigereho, kuko niho imbaraga nyinshi bari kuzishyira. So, ndabibona kandi ndabyishimira. So tugiye ku bibazo bijyanye na Arsenal na PSG, zose ni Visit Rwanda. Njye rwose ndaba ndimo hagati, abatsinda amahirwe yabo baze kugira amahirwe yabo. Ikindi yenda kugira ngo kijyanye na kiriya, hari ikindi cya gatatu. Yego. Ntabwo ubu ngubu ndabitekereza, ariko ni igitekerezo cyiza. Bruce arahari yabivuze, n'ubundi twaratangiranye. Nibaza ko ubwo ari movement ihari, birashoboka ko natwe twabigira, ariko dukunda no gufata umwanya ibintu byacu tukabireba aho twitonze, ubwo nabyo tuzareba ubwo twareba niba bishoboka cyangwa bidashoboka. Mu myaka 20 rero, njye ntabwo nigeze mba umuntu wafashije umuntu umwe rukumbi ngo mufate muzamure, ariko nafashije benshi, nafashije benshi cyane, financially, mentally. Muri studio kwandika byose, ariko ntabwo twigeze tuza hano ngo tubivuge. Yego, ariko bo barabizi mu mutima, kandi nicyo kinshimisha iyo bagusabye ubufasha ukabubaha. Abantu benshi bakunda kuvuga ko ntaba mpari cyangwa ndi mu bindi, ariko buriya aba artiste turabonana cyane kandi tukajya inama. Iyo bankeneye bangisha inama mu buzima busanzwe cyangwa mu bindi, ukaba nkabandikira, nabo nandikira indirimbo rwose. So ntabwo wenda nigeze ngira uwo mfata mu muzamure burundu, ariko barahari. Nibaza ko na Manik azaba ari mu gitaramo, twakoranye Kayore. So yeah, yenda ubu igikurikiyeho noneho ni ukubafasha gihe wa mugani nkagera hano kuriya nifashe badorukasi, ukagira umuntu ufata ukamugeza hejuru. Ubu ngize kinini mbivugaho nshobora kwiteranya, ariko icyo navuga njyewe gikomeye ni uko ntihagire umuntu baca intege ngo ntabikore, ahubwo abaterankunga cyangwa bafite amafaranga bayazana, ahubwo noneho babihe umurongo muzima w'uburyo nyine twajya tugura two gushora. Ntabwo ari bibi, no kuyashyiramo si bibi, no gukora ibyo bikwiriye. Pundit na umuvandimwe muhuza ibibazo, Irene namwe muhuza ibibazo, siko bimeze? Nta kibazo. So twahereye kuri Irene rero. Murakoze. Yitwa Irene Murindahabi, ni umunyamakuru wa MIE. King James, 2018 ubwo twaganiraga mu kiganiro, ubwo interview wambwiye ko nkubazaniye ese ino BK Arena wowe uteganya kuyikoreramo iki, urambwiye ngo ni vuba. Ati rwose ni gutegura igitaramo cyiza vuba aha ngaha. None vuba aha ngaha bibaye 2026. Iyo myaka yose ese ni ibi wateguraga cyangwa wari wabipanze hazamo imbogamizi? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, imyaka 20 umaze ukora imiziki, ufite imiziki myinshi ndetse myiza, ni ikintu cyiza cyo kwishimira, ariko se what's next? Kubera ko iyo miziki yose nta collabo mpuzamahanga n'imwe iremereye irimo, n'itaremereye ntayo. Ni wowe utarabishatse? Ese kutabishaka ko abandi bahanzi bakeneye audience yo mu Rwanda kuko uyifite, urabangira bigenda bite? Cyangwa ugiye gutangira kubitekerezaho nabyo bikoreho? Ibihuha bivuga ko ugiye guhita urongora cyangwa ukareka umuziki, ibyo bite? Urakoze. Arakoze cyane Irene. Aha karitsiye mwumvikanye ikibazo, wakimubwiye ubwo Pundit abaze namwe hano umwe abaze. Murakoze cyane, nitwa Pundit Genda umusesenguzi. Reka mbaze King James ikibazo. Imyaka 20 wakoze umuziki, w'Abanyarwanda barayikunda, ariko twabonye barumuna bawe na bakuru bagira inyota yo kwambutsa muzika nyarwanda imahanga. Ese wabonye harimo izihe mbogamizi? Wabitekerejeho? Phase tugiye gutekereza nyuma ya 20 ushobora kubitekereza, cyangwa se isoko ry'u Rwanda rirahagije ku muhanzi? Icya kabiri, muri iyi myaka 20 nta muhanzi tuzi wahetse ngo tuvuge tuti wenda nkuko twabonye ba Diamond bahetse ba Rayvanny na ba Harmonize, King James afite murumuna we uri successful. Byatewe n'iki? Ese utekereza iki kuri icyo kintu? BK Arena rero mfite ikibazo nyibaza, njye mbona muzana ba Ruga n'abandi na ba Shensiya. Ashake afite World Tour yise In God World Tour, ari kumvisha abantu album yise Money. Hari amatariki ari free, niba mu byo mutekereza hari uburyo mushobora kuba mwamuvugisha ko mujya muzana n'abahanzi n'ubundi byaba ari sawa cyane. Ubwo muraza kuba mwabitekerezaho, hari amatariki ari free adafitemo akazi kandi Kigali hari. Witeguye ute gutanga ibyishimo kuri ibi bitaramo bibiri? Niteguye neza 100%. Kugeza ubu nababwira ko ubu turi gukora uko igitaramo tuzagikora, kugira ngo wenda abantu banabyumve, mbigire bisobanuye neza. Ubu twatangiye gukora repetition, ariko dukora uko igitaramo kizatangira kugeza uko kizarangira. So byumvikanisha ko amezi 2 mfite ngende tayari cyane kuruta uko abantu babitekereza, ariko nanone burya ibikorwa biruta amagambo. Abantu bazaza bazabibona. Mu bantu bari bifuje impinduka harimo abafana bagusabye ko haba igitaramo cya kabiri, hakabaho n'abifuje ko wenda washyiraho n'ubundi buryo bwo kwitabira igitaramo nka Miss na Naomi yavuze ko, sorry, yavuze ko watekereza kuri dress code ku buryo wenda bishobora kuba nk'ikintu kigari cyane nka za Coachella cyangwa se ibindi bitaramo bikomeye. Wabivugaho iki? Ni igikorwa cyiza, ni igitekerezo cyiza muri rusange, kandi turi kugitekerezaho kuko twarabibonye. Nibaza ko nabyo tuzabivuga muri ibi bigiye kuba, ko urumva dufite amezi 2 y'imyiteguro, imyiteguro itandukanye, tuzageza no gukomeza namwe kubaganiriza no kuganiriza abafana n'abakunzi bacu. Tunavuga ko icyo ni igitekerezo, tuzabaha amabara bahitemo ahubwo ayo bumva twakwambara nitubona koko ari ikintu bifuza. Nabwiye ko igitaramo ari icyabo, ni icyacu, ni celebration, tuzabikora rwose. Yego. James, hanyuma ubwo mu bijyanye na playlist uzita kuki? Nzita ku indirimbo, ni nyinshi, ariko nzita ku ndirimbo yose ishoboka abantu bashobora kuba barakunze. Kandi umwanya wo urahari ko nta ndirimbo tuzaririmba igice, tuzagerageza indirimbo tujye tuyiririmba. Hari umuntu warakunze nka verse ya kabiri, ariko waririmba igice cya mbere ndanuririmba icya kabiri, akumva indirimbo ye ntiwayiririmbye. So ndagira ngo nzakore igihe cyose gishoboka, ariko nkore n'indirimbo mu buryo bwose bushoboka ku buryo tuyenjoyinga, niba ari indirimbo abantu bakunze ibanezereza. Ubushize P Fla yinjiye muri BK Arena kubera ubwa mbere, kuri inshuro nabwo tumwitege? Nkuko nabivuze n'ubundi, hari aba artiste bazagenda bazamo, kandi nibaza ko P Fla birumvikana ko atari mu bahanzi baburamo rwose. Yeah. Murakoze cyane. Murakoze. Mwakoze cyane rero, mwakoze kuri. Thank you so much. Mutinda hano ako wenda hariya ntibigende neza kumvisha ko icyo umuntu aba yikoranye n'umuntu wo hanze kugira ngo audience y'iwabo ikwakire. Ubu ngubu biri kugenda bikunda, sinavuga ko bitari kugenda bikunda, ariko ugenda mu gihe cyo kuzikora bisa naho bitahise byoroha muri icyo gihe. So ariko njye ntagiye kure, muri rusange namwe nishakira hano cyane. I'm thankful, to be honest. Ntabwo rwose indirimbo zo hanze bibaye ko nyikora nayikora, ariko ntanabibabwira ntubabeshye, si n'ibintu ndi gutekereza ko ngiye guhita nkora. Bibaye byaba, ariko natekereza gukora indirimbo hano nziza cyane, ariko nkunda ko indirimbo yari nziza abantu barayikunda, n'abantu bayikunda n'abandi bakayikunda. Ikindi nabonye nubwo gisa n'ikijya kingora maybe kucyumva no kubona uburyo njye nagikora, ni umwanya umuhanzi mugiye gukorana utari uwa hano aguha, nacyo cyagiye kibamo imbogamizi ko twagiye dusa n'ababigerageza. Ariko niba ushobora kumpa umwanya muto muri studio, njye nta kintu nkora, kumva nshaka nyine gukora ikintu tugihe umwanya. Icyo nacyo navuga ko iyo rero wumva ibintu nk'ibyo ugenda wumva bitari ibintu wajyamo cyane, ariko génération ihari ubu ngubu iri kubishyiramo imbaraga, ni inyuma yabo. Icyo bazageneraho yaba mu bijyanye n'ubufasha ubwo ari bwo bwose, niyo bwaba bw'amafaranga, kuko ndabizi ko ari ikintu cyiza tutari kuba nasupportinga kugira ngo icyo kintu bakigereho, kuko niho imbaraga nyinshi bari kuzishyira. So, ndabibona kandi ndabyishimira. So tugiye ku bibazo bijyanye na Arsenal na PSG, zose ni Visit Rwanda. Njye rwose ndaba ndimo hagati, abatsinda amahirwe yabo baze kugira amahirwe yabo. Ikindi yenda kugira ngo kijyanye na kiriya, hari ikindi cya gatatu. Yego. Ntabwo ubu ngubu ndabitekereza, ariko ni igitekerezo cyiza. Bruce arahari yabivuze, n'ubundi twaratangiranye, nibaza ko ubwo ari movement ihari birashoboka ko natwe twabigira, ariko dukunda no gufata umwanya ibintu byacu tukabirebaho twitonze, kuko nabyo tuzabireba uburyo twareba niba bishoboka cyangwa bidashoboka. Mu myaka 20 rero, njye ntabwo nigeze mba umuntu wafashije umuntu umwe ukundi ngo mufate muzamure, ariko nafashije benshi, nafashije benshi cyane, financially, mentally, muri studio kwandika byose, ariko ntabwo twigeze tuza hano ngo tubivuge. Yego, ariko bo barabizi mu mutima, kandi nicyo kinshimisha iyo bagusabye ubufasha ukabuha. Abantu benshi bakunda kuvuga ko ntaba mpari cyangwa ndi mu bindi, ariko buriya aba artiste turabana cyane kandi tukajya inama. Iyo bankeneye bangisha inama mu buzima busanzwe cyangwa mu bindi, ukaba nkabandikira nabo nandikira indirimbo rwose. So ntabwo wenda nigeze ngira uwo mfata mu muzamure burundu, ariko barahari. Nibaza ko na Manik azaba hari mu gitaramo, twakoranye Kayole. So yeah. Yenda ubu igikurikiyeho noneho ni ukubafasha rero bamugani nkagera no kuriya nayo birafasha badarukaza ukagira umuntu ufata ukamugeza hejuru. Ubu ngize kinini mbivugaho nshobora kwiteranya, ariko icyo navuga njyewe gikomeye ni uko ntihagire umuntu baca intege ngo ntabikore, ahubwo mu baterankunga cyangwa bafite ayo mafaranga bayazana, ahubwo noneho babihe umurongo muzima w'uburyo nyine twajya tugaruka ko gushora ntabwo ari bibi, no kuyashyiramo si bibi, no gukora ibyo bikwiye. Pundit na umuvandimwe muhuza ibibazo, Irene namwe muhuza ibibazo, siko bimeze, nta kibazo. So twahereye kuri Irene rero. Murakoze. Yitwa Irene Murindahabi, ni umunyamakuru wa MIE. King James, 2018 ubwo twaganiraga mu kiganiro, ubwo interview wambwiye ko nkubazanye ese ino BK Arena wowe uteganya kuyikoreramo iki, urambwiye ngo ni vuba. Ati rwose ndi gutegura igitaramo cyiza vuba aha ngaha, none vuba aha ngaha bibaye 2026. Iyo myaka yose ese ni ibi wateguraga cyangwa wari wabipanze hazamo imbogamizi? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, imyaka 20 umaze ukora imiziki, ufite imiziki myinshi ndetse myiza, ni ikintu cyiza cyo kwishimira, ariko se what's next? Kubera ko iyo miziki yose nta korabo mpuzamahanga n'imwe iremereye irimo, n'itaremereye ntayo. Ni wowe utarabishatse, ese ko utabishaka ko abandi bahanzi bakeneye audience yo mu Rwanda kuko uyifite, urabangira bigenda bite? Cyangwa ugiye gutangira kubitekerezaho nabyo bikoreho, ibihuha bivuga ko ugiye guhita urongora cyangwa ukareka umuziki, ibyo bite? Urakoze. Arakoze cyane Irene. Aha karitsiye mwumvikanye ikibazo, wakimubwiye ubwo Pundit abaze namwe hano umwe abaze. Murakoze cyane, nitwa Pundit Genda umusesenguzi. Reka mbaze King James ikibazo. Imyaka 20 wakoze umuziki, abanyarwanda barayikunda, ariko twabonye barumuna bawe na bakuru bagira inyota yo kwambutsa muzika nyarwanda imahanga. Ese wabonye harimo izihe mbogamizi? Wabitekerejeho? Phase tugiye gutekereza nyuma ya 20 ushobora kubitekereza, cyangwa se isoko ry'u Rwanda rirahagije ku muhanzi? Icya kabiri, muri iyi myaka 20 nta muhanzi tuzi wahetse ngo tuvuge tuti wenda nkuko twabonye ba Diamond bahetse ba Rayvanny na ba Harmonize, King James afite murumuna we uri successful. Byatewe n'iki? Ese utekereza iki kuri icyo kintu? BK Arena rero mfite ikibazo nyibaza, njye mbona muzana ba Ruga n'abandi na ba Shensiya. Ashake afite World Tour yise Inigad World Tour, ari kumvisha abantu album yise Money, hari amatariki ari free. Niba mu byo mutekereza hari uburyo mushobora kuba mwamuvugisha ko mujya muzana n'abahanzi n'ubundi byaba ari sawa cyane, ubwo mwaza kuba mwabitekerezaho. Hari amatariki ari free adafitemo akazi kandi Kigali hari. Witeguye ute gutanga ibyishimo kuri ibi bitaramo bibiri? Niteguye neza 100%. Kugeza ubu nababwira ko ubu turi gukora uko igitaramo tuzagikora, kugira ngo wenda abantu banabyumve mbigire bisobanuye neza. Ubu twatangiye gukora repetition, ariko dukora uko igitaramo kizatangira kugeza uko kizarangira. So byumvikanisha ko amezi 2 mfite igenda tayari cyane kuruta uko abantu babitekereza, ariko nanone burya ibikorwa biruta amagambo, abantu bazaza bazabibona. Mu bantu bari bifuje impinduka harimo abafana bagusabye ko haba igitaramo cya kabiri, hakaba n'abifuje ko wenda washyiraho n'ubundi buryo bwo kwitabira igitaramo nka Miss na Naomi yavuze ko yavuze ko watekereza kuri dress code ku buryo wenda bishobora kuba ikintu kigari cyane nka za Coachella cyangwa se ibindi bitaramo bikomeye. Wabivuga iki? Ni igikorwa cyiza, ni igitekerezo cyiza muri rusange, kandi turi kugitekerezaho kuko twarabibonye. Nibaza ko nabyo tuzabivuga muri ibi bigiye kuba, ko urumva dufite amezi 2 y'imyiteguro, imyiteguro itandukanye tuzageza no gukomeza namwe kubaganiriza no kuganiriza abafana n'abakunzi bacu. Tunavuga ko icyo ni igitekerezo tuzabaha amabara Bahitemo ahubwo ayo bumva twakwambara, nitubona koko ari ikintu bifuza. Nabwiye ko igitaramo ari icyabo, ni icyacu, ni celebration, tuzabikora rwose, yego. James, hanyuma ubwo mu bijyanye na playlist uzita ku ki? Nzita ku indirimbo, ni nyinshi, ariko nzita ku ndirimbo yose ishoboka abantu bashobora kuba barakunze. Kandi umwanya wo urahari ko nta ndirimbo tuzaririmba igice, tuzagerageza indirimbo tujye tuyiririmba. Hari umuntu warakunze nka verse ya kabiri, ariko waririmba igice cya mbere, ndanuririmba icya kabiri, akumva indirimbo ye ntiwayiririmbye. So ndagira ngo nzakore igihe cyose gishoboka, ariko nkore n'indirimbo mu buryo bwose bushoboka, ku buryo tuyenjoyinga, niba ari indirimbo abantu bakunze ibanezereze. Ubushize P Fla yinjiye muri BK Arena kubera bwa mbere, kuri inshuro nabwo tumwitege? Nkuko nabivuze n'ubundi, hari aba artiste bazagenda bazamo, kandi nibaza ko P Fla birumvikana ko atari mu bahanzi baburamo rwose. Yeah. Murakoze cyane. Murakoze. Mwakoze cyane rero, mwakoze kubona. Thank you so much. Mutinda hano ako indahara n'ibigende neza kumvisha ko icyo umuntu aba yikora n'umuntu wo hanze kugira ngo audience y'iwabo ikwakire. Ubu ngubu biri kugenda bikunda, sinavuga ko bitari kugenda bikunda, ariko wenda mu gihe cyo kuzikora bisa naho bitahise byoroha muri icyo gihe. So ariko njye ntagiye kure, muri rusange namwe nishakira hano cyane. I'm thankful, to be honest, ntabwo rwose indirimbo zo hanze bibaye ko nyikora nayikora, ariko ntanabibabwira ntubabeshye, si n'ibintu ndi gutekereza ko ngiye guhita nkora. Bibaye byaba, ariko natekereza ko gukora indirimbo hano nziza cyane, ariko nkunda ko indirimbo yari nziza abantu barayikunda, n'abandi bayikunda, n'abandi bakayikunda. Ikindi nabonye nubwo gisa n'ikijya kingora maybe kucyumva no kubona uburyo njye nagikora, ni umwanya umuhanzi mugiye gukorana utari uwa hano aguha, nacyo cyagiye kibamo imbogamizi ko twagiye dusa n'ababigerageza. Ariko niba ushobora kumpa umwanya muto muri studio, njye nta kintu nkora, kumva nshaka nyine gukora ikintu utagira umwanya. Icyo nacyo navuga ko iyo rero wumva ibintu nk'ibyo ugenda wumva atari ibintu wajyamo cyane, ariko génération ihari ubu ngubu iri kubishyiramo imbaraga, ni inyuma yabo. Icyo bazagenera yaba mu bijyanye n'ubufasha ubwo ari bwo bwose, niyo bwaba bw'amafaranga, kuko ndabizi ko ari ikintu cyiza bitari kuba nasupportinga kugira ngo icyo kintu bakigereho, kuko niho imbaraga nyinshi bari kuzishyira. Ndabibona kandi ndabyishimira. So tugiye ku bibazo bijyanye na Arsenal na PSG, zose ni Visit Rwanda. Njye rwose ndaba ndimo hagati, abatsinda amahirwe yabo baze kugira amahirwe yabo. Ikindi yenda kugira ngo kijyanye na kiriya, hari ikindi cya gatatu. Yego. Ntabwo ubu ngubu ndabitekereza, ariko ni igitekerezo cyiza. Bruce arahari yabivuze, n'ubundi twaratangiranye, ibaza ko ubwo ari movement ihari birashoboka ko natwe twabigira, ariko dukunda no gufata umwanya ibintu byacu tukabirebaho twitonze, kuko nabyo tuzareba uburyo twareba niba bishoboka cyangwa bidashoboka. Mu myaka 20 rero, njye ntabwo nigeze mba umuntu wafashije umuntu umwe ukundi ngo mufate muzamure, ariko nafashije benshi, nafashije benshi cyane, benshi ari muri studio kwandika byose, ariko ntabwo twigeze tuza hano ngo tubivuge. Yego, ariko bo barabizi mu mutima, kandi nicyo kinshimisha iyo bagusabye ubufasha ukabubaha. Abantu benshi bakunda kuvuga ko ntaba mpari cyangwa ndi mu bindi, ariko buriya ba artiste turabana cyane kandi tukajya inama. Iyo bankeneye bangisha inama mu buzima busanzwe cyangwa mu bindi, ukaba nkabandikira, nabo nandikira indirimbo rwose. So ntabwo yenda nigeze ngira uwo mfata ngo muzamure burundu, ariko barahari. Nibaza ko na Manik azaba ari mu gitaramo twakoranye Kayole. So yeah, yenda ubu igikurikiyeho noneho ni ukubafasha gihe wa mugani nkagera ngo kuriya nawe ndifashe batarukaza, ukagira umuntu ufata ukamugeza hejuru. Ubu ngize kinini mbivugaho nshobora kwiteranya, ariko icyo navuga njyewe gikomeye ni uko ntihagire umuntu baca intege ngo ntabikore, ahubwo mu baterankunga cyangwa bafite amafaranga bayazana, ahubwo noneho babihe umurongo muzima w'uburyo nyine twajya tujya two gushora. Ntabwo ari bibi, no kuyashyiramo si bibi, no gukora ibyo bikwiye. Tubihuze. Pundit na umuvandimwe muhuza ibibazo, Irene namwe muhuza ibibazo. Siko bimeze? Nta kibazo. So twahereye kuri Irene rero. Murakoze. Yitwa Irene Murindahabi, ni umunyamakuru wa MIE. King James, 2018 ubwo twaganiraga mu kiganiro, ubwo interview wambwiye ko nkubaza nti ese ino BK Arena wowe uteganya kuyikoreramo iki, urambwiye ngo ni vuba. Ati rwose ndi gutegura igitaramo cyiza vuba aha ngaha, none vuba aha ngaha bibaye 2026. Iyo myaka yose ese ni ibi wateguraga cyangwa wari wabipanze hazamo imbogamizi? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, imyaka 20 umaze ukora imiziki, ufite imiziki myinshi ndetse myiza, ni ikintu cyiza cyo kwishimira, ariko se what's next? Kubera ko iyo miziki yose nta collabo mpuzamahanga n'imwe iremereye irimo, n'itaremereye ntayo. Ni wowe utarabishatse, ese ko utabishaka ko abandi bahanzi bakeneye audience yo mu Rwanda kuko uyifite, urabangira bigenda bite? Cyangwa ugiye gutangira kubitekerezaho nabyo bikoreho, ibihuha bivuga ko ugiye guhita urongora cyangwa ukareka umuziki, ibyo bite? Urakoze. Arakoze cyane Irene. Aha karitsiye mwumvikanye ikibazo, wakimubwiye ubwo Pundit abaze namwe hano umwe abaze. Murakoze cyane, nitwa Pundit Genda umusesenguzi. Reka mbaze King James ikibazo. Imyaka 20 wakoze umuziki, abanyarwanda barayikunda, ariko twabonye barumuna bawe na bakuru bagira inyota yo kwambutsa muzika nyarwanda imahanga. Ese wabonye harimo izihe mbogamizi? Wabitekerejeho? Phase tugiye gutekereza nyuma ya 20 ushobora kubitekereza, cyangwa se isoko ry'u Rwanda rirahagije ku muhanzi? Icya kabiri, muri iyi myaka 20 nta muhanzi tuzi wahetse ngo tuvuge tuti wenda nkuko twabonye ba Diamond bahetse ba Rayvanny na ba Harmonize, King James afite murumuna we uri successful. Byatewe n'iki? Ese utekereza iki kuri icyo kintu? BK Arena rero mfite ikibazo nyibaza, njye mbona muzana ba Ruga n'abandi na ba Shensiya. Ashake afite World Tour yise Inigadi World Tour, ari kumvisha abantu album yise Money, hari amatariki ari free. Niba mu byo mutekereza hari uburyo mushobora kuba mwamuvugisha ko mujye muzana n'abahanzi n'ubundi byaba ari sawa cyane, ubwo muraza kuba mwabitekerezaho. Hari amatariki ari free adafitemo akazi kandi Kigali hari. Witeguye ute gutanga ibyishimo kuri ibi bitaramo bibiri? Niteguye neza 100%. Kugeza ubu nababwira ko ubu turi gukora uko igitaramo tuzagikora, kugira ngo wenda abantu banabyumve, mbigire bisobanuye neza. Ubu twatangiye gukora repetition, ariko dukora uko igitaramo kizatangira kugeza uko kizarangira. So byumvikanisha ko amezi 2 mfite igenda tayari cyane kuruta uko abantu babitekereza, ariko nanone burya ibikorwa biruta amagambo. Abantu bazaza bazabibona. Mu bantu bari bifuje impinduka harimo abafana bagusabye ko haba igitaramo cya kabiri, hakaba n'abifuje ko wenda washyiraho n'ubundi buryo bwo kwitabira igitaramo nka Miss na Naomi yavuze ko yavuze ko watekereza kuri dress code ku buryo wenda bishobora kuba ikintu kigari cyane nka za Coachella cyangwa se ibindi bitaramo bikomeye. Wabivuga iki? Ni igikorwa cyiza, ni igitekerezo cyiza muri rusange, kandi turi kugitekerezaho kuko twarabibonye. Nibaza ko nabyo tuzabivuga muri ibi bigiye kuba, ko urumva dufite amezi 2 y'imyiteguro, imyiteguro itandukanye tuzageza no gukomeza namwe kubaganiriza no kuganiriza abafana n'abakunzi bacu. Tunavuga ko icyo ni igitekerezo, tuzabaha amabara bahitemo ahubwo ayo bumva twakwambara nitubona koko ari ikintu bifuza. Nabwiye ko igitaramo ari icyabo, ni icyacu, ni celebration, tuzabikora rwose. Yego. Hanyuma ubwo mu bijyanye na playlist uzita kuki? Nzita ku indirimbo ni nyinshi, ariko nzita ku ndirimbo yose ishoboka abantu bashobora kuba barakunze, kandi umwanya wo urahari ko nta ndirimbo tuzaririmba igice, tuzagerageza indirimbo tujye twiririmba. Hari umuntu warakunze nka verse ya kabiri, ariko waririmba igice cya mbere ndanumva icya kabiri akumva indirimbo ye ntiwayiririmbye. So ndagira ngo nzakora igihe cyose gishoboka, ariko nkore n'indirimbo mu buryo bwose bushoboka ku buryo tuyenjoyinga, niba indirimbo abantu bakunze ibanezereza. Ubushize Pfla yinjiye muri BK Arena kubera bwa mbere, kuri inshuro nabwo tumwitegereje. Nkuko nabivuze n'ubundi hari abartiste bazagenda bazamo, kandi nibaza ko Pfla birumvikana ko atari mu bahanzi baburamo rwose. Yeah. Murakoze cyane. Murakoze. Mwakoze cyane rero, mwakoze kuri thank you so much. Hano aho intara n'ibigenda inazabyumvisha ko icyo umuntu aba yikora cy'umuntu wo hanze kugira ngo audience y'iwabo ikwakire. Ubu ngubu biri kugenda bikunda, sinavuga ko bitari kugenda bikunda, ariko ugenda mu gihe cyo kuzikora bisa naho bitahise byoroha muri icyo gihe. So ariko njye ntagiye kure muri rusange, namwe nishakira hano cyane. I'm thankful, to be honest, ntabwo rwose indirimbo zo hanze bibaye ko nyikora nayikora, ariko ntanabibabwira ntubabeshye, si n'ibintu ndi gutekereza ko ngiye guhita nkora bibaye byaba, ariko natekereza ko gukora indirimbo hano nziza cyane, ariko nkunda ko indirimbo yari nziza abantu barayikunda, n'abana bayikunda n'abandi bakayikunda. Ikindi nabonye ko gisa n'ikijya kingora maybe kucyumva no kubona uburyo njye nagikora ni umwanya umuhanzi mugiye gukorana utari ubuhanga aguha, nacyo cyagiye kibamo imbogamizi ko twagiye dusa n'ababigerageza. Ariko niba ushobora kumpa umwanya muto muri studio, njye nta kintu nkuramo, kumva nshaka nyine gukora ikintu tugihe umwanya. Icyo nacyo navuga ko iyo rero wumva ibintu nk'ibyo ugenda wumva atari ibintu wajyamo cyane, ariko génération ihari ubu ngubu iri kubishyiramo imbaraga, ni nyuma yabo icyo bazagenera yaba mu bijyanye n'ubufasha ubwo ari bwo bwose, niba bwaba bw'amafaranga, kuko ndabizi ko ari ikintu cyiza tutari kuba nasupportinga kugira ngo icyo kintu bakigereho, kuko nibo imbaraga nyinshi bari kuzishyira. So, ndabibona kandi ndabyishimira. So tugiye ku bibazo bijyanye na Arsenal na PSG, zose ni Visit Rwanda. Njye rwose ndaba ndimo hagati, abatsinda amahirwe yabo baze kugira amahirwe yabo. Ikindi yenda kugira ngo kijyanye na kiriya, hari ikindi cya gatatu. Yego. Ntabwo ubu ngubu ndabitekereza, ariko ni igitekerezo cyiza. Bruce arahari yabivuze n'ubundi twaratangiranye, nibaza ko ubwo ari movement ihari birashoboka ko natwe twabigira, ariko dukunda no gufata umwanya ibintu byacu tukabireba aho twitonze, kuko nabyo tuzabireba ubwo twareba niba bishoboka cyangwa bidashoboka. Mu myaka 20 rero njye ntabwo nigeze mba umuntu wafashije umuntu umwe rukumbi ngo mufate muzamure, ahubwo nafashije benshi cyane, benshi ari muri studio kwandika byose, ariko ntabwo twigeze tuza hano ngo tubivuge. Yego, ariko bo barabizi mu mutima, kandi nicyo kinshimisha iyo bagusabye ubufasha ukabubaha. Abantu benshi bakunda kuvuga ko ntaba mpari cyangwa ndi mu bindi, ariko buriya aba artiste turabana cyane kandi tukajya inama. Iyo bankeneye bangisha inama mu buzima busanzwe cyangwa mu bindi, ukaba nkabandikira nabo nandikira indirimbo rwose. So ntabwo wenda nigeze ngira uwo mfata mu muzamure burundu, ariko barahari. Nibaza ko na Manik azaba ari mu gitaramo tugakoranya Kayole. So yeah, yenda ubu igikurikiyeho noneho ni ukubafasha rero wa mugani nkagera n'uwo kuriya rero bifasha abadorokasi, ukagira umuntu ufata ukamugeza hejuru. Ubu ngize kinini mbivugaho nshobora kwiteranya, ariko icyo navuga njyewe gikomeye ni uko ntihagire umuntu baca intege ngo ntabikore, ahubwo abaterankunga cyangwa bafite amafaranga bayazane, ahubwo noneho babihe umurongo muzima w'uburyo nyine twajya tugaruka ko gushora ntabwo ari bibi pe. No kuyashyiramo si bibi, no gukora ibyo bikwiye. Mukora inama mubihuze. Pundit na umuvandimwe muhuza ibibazo, Irene namwe muhuza ibibazo, siko bimeze? Nta kibazo. So twahereye kuri Irene rero. Murakoze. Yitwa Irene Murindahabi, ni umunyamakuru wa MIE. King James, 2018 ubwo twaganiraga mu kiganiro, ubwo interview wambwiye ko mubaza ni ese ino BK Arena wowe uteganya kuyikoreramo iki, urambwiye ngo ni vuba. Ati rwose ni gutegura igitaramo cyiza vuba aha ngaha. None vuba aha ngaha bibaye 2026. Iyo myaka yose ese ni ibi wateguraga cyangwa wari wabipanze hazamo imbogamizi? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, imyaka 20 umaze ukora imiziki, ufite imiziki myinshi ndetse myiza, ni ikintu cyiza cyo kwishimira, ariko se what's next? Kubera ko iyo miziki yose nta collabo mpuzamahanga n'imwe iremereye irimo, n'itaremereye ntayo. Ni wowe utarabishatse? Ese kutabishaka ko abandi bahanzi bakeneye audience yo mu Rwanda kuko uyifite urabangira, bigenda bite? Cyangwa ugiye gutangira kubitekerezaho nabyo bikoreho? Ibihuha bivuga ko ugiye guhita urongora cyangwa ukareka umuziki, ibyo bite? Urakoze. Arakoze cyane rimwe. Aha karitsiye mwumvikanye ikibazo, wakimubwiye ubwo Pundit abaze namwe hano umwe abaze. Murakoze cyane, nitwa Pundit Genda umusesenguzi. Reka mbaze King James ikibazo. Imyaka 20 wakoze umuziki, w'Abanyarwanda barayikunda, ariko twabonye barumuna bawe na bakuru bagira inyota yo kwambutsa muzika nyarwanda imahanga. Ese wabonye harimo izihe mbogamizi? Wabitekerejeho? Phase tugiye gutekereza nyuma ya 20 ushobora kubitekereza, cyangwa se isoko ry'u Rwanda rirahagije ku muhanzi? Icya kabiri, muri iyi myaka 20 nta muhanzi tuzi wahetse ngo tuvuge tuti wenda nkuko twabonye ba Diamond bahetse ba Rayvanny na ba Harmonize, King James afite n'umuntu we uri successful. Byatewe n'iki? Ese utekereza iki kuri icyo kintu? BK Arena rero mfite ikibazo nyibaza, njye mbona muzana ba Ruga n'abandi na ba Shensiya. Ashake afite World Tour yise In God World Tour, ari kumvisha abantu album yise Money. Hari amatariki ari free. Niba mu byo mutekereza hari uburyo mushobora kuba mwamuvugisha ko mujye muzana n'abahanzi n'ubundi, byaba ari sawa cyane. Ubwo mwaza kuba mwabitekerezaho, hari amatariki ari free adafitemo akazi kandi Kigali hari.